kubwa sinzongere guhanura mendo tetero ryumugane wauri cececeye kandi ubwo bwoko omana yanje warubuzi kundusha baye na eriya harimo ubuhungiro nibo yahungaga ni wowe yabwiraga aturubanza rwanjye ndarubushinze ikomeye cyane abantu abantu bwo gucukumbura donc koko urabona umuntu wa mbere uri karibu kuri wowe muza bw'umuntu n'umudamu wawe cyangwa se umugabo cyangwa se abana bawe urumva mbere yuko umuryango mugaruza niba uyu mudamu uti ngiye mfite ibibazo ibindi biri by'umutekano hana ahangaha baramwe nzafatwa first of all kuri iki ubundi yajyaga kuri iki ubundi bwo baramubwiye bati n'umusore uzafatwa ajyayo twe turahangayitse urumva cyakabiri kuki bana abantu bavuga bafitanye ibibazo batazamuka bakavuga kuki mudashaka kuki mu kimwe cyangwa kuki mutabashaka mwebwe nagerageje kubashaka Gasana Didasi tuba twagerageje ndaza kukubwira aho nagejeje nuko byifashe mana yanjye ni wowe wantumye ni wowe wantoye banza rwanje ndarugushinze niba hari jambo navuze nimbye ntari hawe nsabe ururimi rwanjye kugobwa sinzongere guhanura obo ndacurirwa ingone n'umutima wanjye ufite inguma kandi iryo cyanga oh mana yanjye ni wowe waritoranyije kuko na Yesu yavuze byabati Yerusalemu wisha abahanuzi utera amabuye abagutumweho nzagezayo kukuburikira mu mababa nuko igihe kirageze ubwo mutazongera kumbona ukundi kugeza ubwo muzavuga muti hayiruje mu izina ry'Uwiteka Ja Rastafari twongeye kubasuhuza mwese abadutega amatwi ibiganiro byacu bitandukanye ku biyaga bigari cyane cyane ku Rwanda iki ni ikiganiro uko mbyumva ubyumvute ikiganiro uko mbyumva ubyumvute twiseguye ku bakunzi bacu kuko tutabashije kubagezaho ikiganiro cyo ku wa gatandatu uko bisanzwe kubera ibibazo bya technique ariko bibaye ngombwa yuko duterana mu nama y'ubwanditsi mu nama y'iki kiganiro dusanzwe tubageza buri wa gatandatu kugira ngo tubagezeho uko tubyumva cyane cyane ku ngingo ebyiri nkuru cyane tuza kwibandaho ikiganiro rero cyacu kiribanda ku itangazo ry'umuryango wa Bene Rutabana umuryango watanze itangazo utabaza muri RNC hanyuma noneho RNC nayo ikaba imaje gusubiza noneho kumugaragara bisobanuye iki haraburamo iki biraho iki icyizere kiboneka cyangwa se cy'amakuru yerekeranye n'ubuzima yerekeranye n'uko Bene Rutabana ahagaze cyangwa hari turabisesengura mu kanya n'amatangazo abiri y'abakuru ba RNC hanyuma noneho hari n'ibindi byagiye bisohoka ku mbuga nkoranyambaga ndetse hari na guverinoma y'u Rwanda yakoze nayo
inyandiko izinyuza kuri murandasi nazo turazisesengura kuri Facebook. Hanyuma noneho indi ngingo ya kabiri ni ingingo yerekeranye n'umuyobozi washinze radio ubuntu butangaje. Iyo radio ikaba yari umuyobozi wayo yari Cassien Ntamuhanga, umuyobozi ni umunyamerika akaba n'umupasiteri, yatawe muri yombi mu Rwanda. Bisobanuye iki ko atawe muri yombi? Byaba bifitanye isano n'itoroka rya gereza rya Cassien Ntamuhanga? Byaba bifitanye isano n'imirimo ye y'itangazamakuru ko yashakaga wenda ko rigenda, cyangwa se n'ibyerekeranye n'amadini, kuko yashinze hari n'idini ahagarariye mu Rwanda? Nicyo kiganiro rero, nizo ngingo nkuru ebyiri twibandaho muri iki kiganiro cyacu. Rero turifatanya na Gasana Didasi, na Andre Kazigaba, na Amiel Nkuriza mu kiganiro cy'ushize wari umushyitsi wacu, noneho ni umusangwa. Reka noneho mbanze mvuge ngo Gasana Didasi, ni ikiganiro kidasanzwe, suhuza abadukurikiye uko byumva ubwimbuti. Sante sana bwana Semana Tarisisi, kuba ushobora kongera gutegura kino kiganiro. Nanjye ndunga muri vuze twese rwose abanye kuba tega matwe tabasha kugira kwiza ikiganiro kwa gatandatu. Ubwo Semana nyiri kiganiro ubwo yabisobanuriye nababimbaje cyane, ubwo nanjye mbiseguyeho, ubwo nizera ko muduhe ikigongo. Hanyuma ndasuhuza mugenzi wanjye Kazigaba Andre, nkasuhuza umushyitsi bwana Amiel Nkuriza, ndabashoboje n'abatwumva bose. Ndize koza kujya ibiganiro byiza bwana Samantha Sino, koze cyane. Urakoze Gasana Didasi. Reka noneho mpere kuri Amiel Nkuriza. Amiel Nkuriza ntabwo akiri umushyitsi, ahubwo ni umusangwa. Amiel Nkuriza, suhuza abantu dusanganywe dufatanya ibiganiro, ni Gasana Didasi na Andre Kazigaba n'abakunzi bo uko mbyumva byumvute. Urakoze bwana Tarsisa Semana kongera kumpa ijambo. Nshuhuje bwana Andre Kazigaba, ngasuhuza na mugenzi wanjye Gasana Didase, ngasuhuza n'abari bwumve kino kiganiro. Nizera ko kiri bubahire. Murakoze cyane. Urakoze Amiel Nkuriza. Ubu noneho rero umwanya ni uyu nguyu, Kazigaba Andre nawe suhuza abadukurikiye, hanyuma noneho dutangira ikiganiro. Ndagusuhuje, ndasuhuza Amiel Nkuriza na mugenzi wacu Gasana Didasi, ndasuhuza abanyarwanda bose batwumva n'abazakurikira iki kiganiro. Urakoze. Urakoze Andre Kazigaba, urakoze Gasana Didasi, urakoze nawe Amiel Nkuriza. Iki ni ikiganiro kidasanzwe kuri izo ngingo ebyiri nababwiye. Bene Rutabana ariho cyangwa yarapfuye? Hanyuma indi ngingo ya kabiri, uhagarariye amazinge radio y'ubuntu butangaje yatawe muri yombi, bisobanuye iki? Ni izo ngingo nkuru rero tuganiriyeho, tugiye kuganira, tugiye gusesengura, hanyuma tugasesengura n'amabaruwa, amabaruwa atatu. Ibaruwa ya mbere ni iy'umuryango wa Bene Rutabana, umuryango muri rusange, iyo tuvuze umuryango tubyumvikaneho, ni umudamu we n'abana be na bashiki be, hanyuma noneho n'abandi baramuwe cyangwa se abandi babugufi. Iryo tangazo bageje kuri RNC, noneho RNC uyu munsi yasubije, isubiza amabaruwa abiri yaturutse ku bantu babiri batandukanye. Ibikubiyemo ni ibihe? Bisobanuye iki? Reka mbanze noneho njyewe ku giti cyanjye mu izina ry'iki kiganiro uko mbyumva byumvute, mbwire ngo Diane Rutabana ndagushuhuje, kandi ndakubwiye ngo komera, turi kumwe mu izina ry'iki kiganiro. Tuzagufasha uko tubishoboye gushyira ku karubanda iboneka cyangwa ibura ry'umufasha wawe Bene Rutabana. Hanyuma noneho ndasuhuza n'abahanzi bose, abahanzi bose abarabateje umuco nyarwanda, arabateje muzika nyarwanda imbere. Rutabana ni icyitegererezo. Namwe ndabashuhuje, ndababwiye ngo muraho murakomeye, kandi ndabatabaza ngo mudufashe namwe uko mubishoboye Rutabana ye kwibagirana. Hanyuma noneho abanyamashyaka, namwe ndabashuhuje kandi mbatabaza ngo ko mushaka impinduramatwara, ko mushaka ineza y'abanyarwanda, ko mushaka ubuzima buzira umuze, umutekano, amahoro,
mushaka ibyiza ku banyarwanda namwe ndabashuje ngo nimugaragaze aho muhagaze kuri iki kibazo cy'umuhanzi rurangiranwa Bene Rutabana mugaragaze uko mubitekereza mugaragaze uko mwatanga umuganda wabo mwanyu kugira ngo noneho uwo muntu wacu ni isaro rikomeye ye kuzima ye kubura Burundi ndabashimiye rero Gasana Didasi reka duhere kuri wowe reka nkutere yambo nkubwi nti ndabanza nguhe injyana ya Rutabana ati urubanza rwanjye ndarugushitse reka tubanze twumve ako gace ka mbere hanyuma noneho tumara kukumva ni wowe ubimburiye abandi ukatubwira icyo uzi kuri ariya mabarwa icyo wumvise nuko ubitekereza nyuma yako kariri Nzongere guhanura Obo ndacurirwa ingone n'umutima wanjye ufite inguma kandi iryo cyanga o mana yanjye ni wowe waritoranyije kuko na Yesu Kristo yavuze byabati Yerusalemu wisha abahanuzi utera amabuye abagutumweho nzageza yo kukuburikira mu mababa nuko igihe kiregeza ubwo mutazongera kumbona ukundi kugeza ubwo muzavuga muti hayiruje mu izina ry'Uwiteka Ja Rastafari turangije rero iyo ndirimbo ya Bene Rutabana tumwibukiraho kandi tuzakomeza kumwibukiraho tuvuga tuti urubanza rwanjye ndarugushinze ni indirimbo ikomeye cyane mu butumwa bukomeye agace ka mbere twumvishe nicyo kagamije ngo urubanza rwanjye ndarugushinze nange ndababwiye nti urubanza rwa Rutabana ndarubashinze mwebwe RNC na namwe muhuriye mu ihuriro P5 n'abanyarwanda muri rusange n'abahanzi bose n'abanyapolitiki reka noneho rero tujye ku ngingo nyamukuru Gasana Didasi amabaruwa yaracicikanye wasomye ibaruwa y'umuryango wa Rutabana usoma n'amabaruwa abiri ibaruwa ya mbere navuga sinzi niba navuga ya mbere cyangwa ebyiri zasohokeye icyarimwe ya Chondo Gervais hanyuma noneho n'indi ya nayigize iki ayo mabaruwa uko ari atatu iya mbere isaba ibisobanuro arinse itabaza hanyuma nabiri yashubije umuryango uyasobanura gute yasesengura gute Gasana Didasi urakoze cyane bwana Tarse Semana well muri ana maretre yose constant irimo nuko hari umuntu hari umunyarwanda wabuze hari umunyarwanda wabuze Bene Rutabana kandi ubuzima bw'umuntu ntabwo ari umubare ntabwo ari statistique cyangwa se ngo uvuge ngo ni numero imwe cyangwa se kabiri ntabwo reba navuri aho turavuga ubuzima bw'umuntu so umuryango rero watabaje watabarije ubuyobozi bwa RNC bababaza umuryango ubabaza aho niba amakuru bafite kunoza ku mugabo we cyangwa se n'umuvandimwe wabo muri abo ngabo batabasha harimo n'umudamu we madamu Diane Rutabana so rero muri aya maletere harimo ibintu bigaragaza ibintu birimo bikomeye harimo no kuvuga ko mbere ko Rutabana agenda ngo yari afite impungenge z'uko kubera ngo afitanye ibibazo n'abantu bo muri RNC bamwe mu bayobozi RNC bamwe muri aba bayobozi harimo Kayumba Nyamwasa hakamamo na Frank muramu wa Kayumba Nyamwasa yes yego hanyuma
ariko na muri leta nayo katubwira ko hari abantu muri RNC bamubwiye ko ngo baze mu a contact n'umugabo we bakavugana bitarantere cy'ibyiringira ngo niba nibuka neza yego yego z'ukwezi kwa 10 ibyo kugeza isango atubwira ko bitaraba so atabaza nyina atubwira tujye twibutsa atubwira uwo ni Diane Rwigara umufasha wa Rutabana ni uvuga ati ntago byigeze biba kugeza Rutabana ni Diane Rutabana urakoze cyane urakoze cyane ngasana didas Diane Rutabana ni nuze ni anko actually ni anko wa Diane Rwigara urakoze cyane nuko urakoze urakoze noneho rero hanyuma RNC chon aza gusubiza ubundi bandikiye ntuza nigize iki hanyuma ariko cyona nibaje gusubiza nabonye itangazo RNC kize ku magaragaro muri byo nabonye bavuze ko batamenye iby'urugendo rwa ntuza rwa Rutabana ko atagiye mu rugendo yakoze ko atageze kugira aho agiye hanyuma ahubwo avuga ko bangishijwe na none n'ibura ry'umukomiseri wabo ko Rutabana n'umuyobozi mukuru muri RNC hanyuma nagize iki yasubije umuryango nawe ababwira ko mbyukuri ngo atagiye mu tumugeranise kandi nyine na nyine nawe kwangakishijwe nyine ko bangakishijwe no ntuzo na nibura ryo bakemuhesha makuru hanyuma abagira inama yuko bakwitabaza ubundi bwana Rutabana abere imwe na gihugu ubwo turavuga mu Bubiligi alors wambaje uti izina zana kunyenda bonyamiki icyo nabonye mu cyambere nuko nyine ubu ngubu abanyarwanda hari umuntu wacu tutazi aho ari icya kabiri nuko nkuko neza iki abwira uriya muryango wakabaye ikintu cy'ambere bagomba kubaza gukora bagomba kugira gute kwitabaza leta y'Ububiligi kumenyesha ikibazo cy'umuturage wabo kugira ngo leta y'Ububiligi ibigiremo ubwo nk'uko nkunda kubivuga RNC nta mu mategeko nta kiri cyo nta buzima gato zifite icyo twita personnel yodike mu gifaransa ntiyarego ntiyanarega so na ndacyaka kuba wenda muryango arabikoze wenda mu nzira y'ikivandimwe wenda bavuga bati reka tubwire abantu bacu ariko nanone iyo urebye nanone ibintu bya kivandimwe ukibaza uti nibuvuga ko Rutabana yari afite ibibazo n'ubuyobozi nabo mu bayobozi ba RNC then ukavuga then akaba ariwe wandikira well ntabwo mbona ko actually buriya byari kuba byiza nk'abari abantu bavuzemo bantwari bafanira nyamukanyuka nyamwasa iyo ariho baza kwandikira ahubwo kubera ngo niba tuvuga ibintu biriya ni ibintu kuko byose rimwe ni informel bagombaga kubaza Kayumba Nyamwasa cyangwa se ntwari batemeze bifite ariko mukanya kuri radio BBC bise Diane Rutabana avuga ko nyine ko bavuganye nyine ngo bavuganye na Kayumba Nyamwasa na barugema nyine n'icyo byose hanyuma ngo bwarake hanyuma ngo yekere telefoni y'umuntu umubwire ko Kayumba yamutumye kumuhumuriza amubwire ko Rutabana nta kibazo afite ko ari amahoro ariko muri icyo kiganiro muce mu ijambo Gasana Didas ahubwo yavuze yuko ngo Kayumba Nyamwasa yanze ko bavugana amutumaho undi muntu yes ariko ngo bari bazi kuvugana mbere noneho ubukeye bwaho ntago yavuze umuntu bari bavuganye mbere yavuze ati hari abantu bo muri RNC twavuganye barambwira barampumuriza ko umuntu ari amahoro yuko bazanshyira en contact ni ukuvuga bazampuza nawe tukavugana ati hari ibibazo by'umutekano ariko ntiyavuze niba ari Kayumba ariko muri letter harimo ko bavuganye na Kayumba siko bimeze se mu ibaruwa niko bimeze rwose niba mukuru BBC yavuze ati navuganye n'abayobozi barandisaye muri letter abayobozi bavuga ndumva ntaba nibeshye cyane kuba navuga ko abo bantu ari nyine bari muri letter alors njyewe rero warumbaje nyine icyo mbaramona nako ngo ibintu bibiri icyagatatu rero mbonamo nuko ndabona harimo ibintu byo gucengana utamenye ibyo ari byo harimo gucengana kubera ko niba ibyo family ivuga ari byo then
Mazaro Tayemba mushuti wanje rugye mukayiba mushuti wanje bakaba barabwiye ngo bazabakira aka contacte n'umudamu ikaba terabaye kandi bavuga ko abantu barebse then Gervais Chondo na Jerome nagize icyo bakavuga bati ntago tuzi aho ari then urumva iki aho ngaho harimo ikibazo harimo contradiction harimo contradiction ibyo ngibyo wabisobanutire ukuntu wabisobanura ukuntu wabisobanura rero muri plain clear ukuntu njye nabibona nabibona ko urabona Aaron C nabikeka ko wenda ko ari nk'ibintu bimwe na bimwe bimenywa n'abantu bamwe wenda Jerome yaba atazi cyangwa se Chondo yaba atazi ariko ntabwo Rugema ari umusazi Rugema turaza kumugaruka mu kanya niwe washyize ku karubanda avuga ngo uwo muntu ngo ariho neza ngo ahubwo ngo ari ku rugamba ngo nimuzeho tujye kufatanya nawe turaza kumugaruka nyuma reka tubanze tureba abo bayobozi babiri bashubije kuki noneho basubiza uravuga uti hari ibintu bashobora kuba bataza ariko abandi mu rwego rwo hejuru bakaba babizi ahubwo noneho nakubaza n'ikibazo kuki bandi cya RNC ariko RNC gasubiza ari abantu babiri ariko harya ubu ngubu umuyobozi wa RNC ni Chondo yashubije noneho gute Jerome yasubije umuryango Chondo we Chondo yashinzwe iki muri RNC nyibutsa nibizi ni umunyamabanga Jerari nabyo ni contradiction keretse niba umuyobozi mukuru wa Jerome yagize yamuhaye icyo bita pouvoir de l'ege donc delegated de power nakubwira niba atuvuge wowe natuvuge turi mu kigo runaka nk'iki cy'amakuru cyawe ukabwira umunyamakuru uti kora ibintu mu izina ryanjye uza acting ukabikora mu izina ryanjye ariko ntabyo nabonye ntabwo nabonye avuga ntuza mu izina rya PO mu izina rya Jerome nagize iki harimo contradiction rero hanyuma noneho nyuma yaho undi agaca ruhinga nawe agasubiza ni ukuvuga ni abantu babiri bashubije kandi basubiza ibaruwa yabajijwe n'umuryango ndakeka ngiye kubera ko umuryango wandikishijwe yabashubije byo bifite ishingiro yatangaje rero rya Gervais Chondo Rastafari kukisha wanuzi abaho note barabahunga asigaye jewe jengine nanje baragenza ubugingo bwanjye urubanza rwanjye narugushinze urubanza rwanjye narugushinze mindutse ikiro ry'umuganija cyo zikomeye cyane abantu bavuga gucukumbura donc koko urabona umuntu wa mbere uri karibu kuri wowe muza bw'umuntu n'umudamu wawe cyangwa se umugabo cyangwa se abana bawe urumva mbere y'uko umuryango mugaruza niba uyu mudamu uti ngiye mfite ibintu bibazo ibingibi by'umutekano hana ahangaha baramwe n'isubizo nzafatwa first of all kuri ase ubundi yajyaga kuri iki ubundi bwo baramubwiye bati n'isubizo nzafatwa ajyayo twe turahangayitse urumva cya kabiri kuki bana abantu bavuga bafitanye ibibazo batazamuka bakabivuga kuki mudashaka kuki mutamwe nkamwe mukiri mutabashaka mwebwe nagerageje kubashaka gasana didasi tuba twagerageje ndaza kukubwira aho nagejeje nuko byifashe birumvikana rero urumva rero niba adashaka no gusubiza niba simbizi niba wabaje bakangusubiza urumva nawe harimo ikibazo rero urumva hari ipfunwe rikomeye abantu bagomba guhishura kandi urabizi nyine bamwe muri aba ngaba tuvuga ni abantu b'abasirikare kandi abantu b'abasirikare bazi ukuntu bakora ibintu byabo akenshi bari ibanga ntibyanagutangaza nuko wenda
Mbese hari muri ruzo rukomeye cyane wone ubwo tubiga tudevelopa argument uko ikiganiro gikomeza bwana atasemana murakoze cyane Gasana Didas imbere yuko mpa ijambo Kazigaba cyangwa Amiel Inkuriza ndagira ngo nkubaze Kayumba Rugema ni umuntu ukunda kwandika ku mbuga nkoranyambaga yasohoye inyandiko ivuga yuko ngo ameze neza Rutabana ngo ari ku rugamba ngo hubwo niba aho kugira ngo dukwirakwize ibihuha yuko yiciwe Bugande cyangwa muri Congo cyangwa anafunze ngo hubwo nitumanuke tujye kumufasha urugamba ibyo bintu warabisomye Gasana Didas ubu ngubu noneho Rugema ko nta kintu yatangaje nkawe ibyo bintu ubibona gute Gasana Didas ntacyo batangaje kubereko nta ibona abantu bamubajije abantu bamubaze bumva icyo atangaza oya yagombye no kwibwiriza kuko niwe wadutangaje nubundi ntacyo twari twamubajije ariko abantu bandikaga bavuga bati twabuze umuvandimwe abantu barimo gutabaza ara nta wamushyize mu mugozi ngo yandike naje kuki atajya ku Karuwanda ngo yongera avuga ati ibyo conda avuga cyangwa by'umudamu avuga ati uwo muntu ni mwihangane nzahwara mu byukuri sinzi keretse umuntu ni wamenye keretse umuntu abanyamakuru bamushatse noneho akagira akagwa ikitekereza naho ubundi nje nkuko Rugema umuvandimwe wanjye turaganira nje nakubwira ko yanyibwira rwose ko nta kibazo ntuzarutabana afite kandi nimbuga za nkonyabaga abantu bajye bahuriraho kuri Facebook naho yabivuze hanyuma noneho imyenda abishyira kuri WhatsApp nk'ibi byose rero urumva we aracyemeza ko Rutabana ahari atafashwe ari muzima ntiyafunzwe ntiyanashimuswe we niko avuga ni ukuvuga iriya declaration ko RNC kandi nawe ni umuyoboke wa RNC kandi wumvise ko bacondo babyihakanye bavuga ngo ntago tuza aho ari kuki ubwo ngubwo haramutse hagize ikimubaho buriya nkamwe w'amategeko ntago twamwitwariye mu mategeko Oya nubwo ruvari rwanjye rwose nzamwitwa rero kabisa ubwanjye vurema kuko aho kugira ngo kuko niba duha kino cyizere kandi umuntu akaba ibintu umuntu akaba yaragize ibibazo yarashimukwe cyangwa se ubwo yaranishwe then akatubwira ko hari abantu niba nuvuga ngo arahumuriza abantu nuvuga ngo nindi ntabaza abantu bakora ubwo ngubwo abantu baberetse kubera ko baravuga bati uyu muntu ni umuntu wonder cause kuri bose simbizi aba muri aronetse nemeje ni mugore arimo kubera yuko amakuru mfite bavugaga yuko ngo Rutabana ashobora kuba yararasiwe ni Kampala kuwa gatandatu ubwo ni amakuru ariko mfata muri condition kuvuga nshakisha ibimenyetso ngo kandi ngo Kayumba ngo ashobora Kayumba Rugema ngo yarahari ngo ndetse na Frank Ntwari urumva kandi niwe watanze n'icyizere ko uwo muntu ariho reka twumve noneho dutegeze ahubwo azadusobanurire atuhe icyo cyizere tuzamubaza umuvandimwe wacu ibyo kuraswa byo rwose vrema numva kuko yarasiye Kampala byo kabisa rwose numva bidashoboka numva kuko aramutse nkuko ndakubwiye ntago ubuzima bw'umuntu ari statistique ntago ibitekerezo ko by'Kampala bitabivuga byo gara bitabivuga kana none nkuko ndakubwiraga ntago numva atari umusazi ntago ari umusazi Rugema Kayumba ni umunyabwenge ni umuntu utanga ibitekerezo byiza bya politiki biyumvikana vrema numva rero ko byaza bikunze afite ikintu ishyigikije kuba ko azi ko n'ubundi azi ko byamugira ingaruka kuko urabizi ko ushaka kuba ni nkuko ushagwisha urupfu rwa Rugema ukwezi kumubira atatu ariko ntibishoboka ko umwaka wose imyaka ibiri ariko imyaka 25 tutarabimenya ubu nibwo dutangiye kumenya ngo bimwe muri ibyo ngibyo nabwo ntabwo ndavuga ariko mbere bari baduce ko ubaba baduce ko yapfuye urumva ariko nyuma tuza kubimenya navuga rero nta gushaka kuvuga umuntu yashimuze ko ushaka kuvuga ntushaka kujya ubwira abanyarwanda keretse waba amategeko aho ngaho hari icyo tugutegereje mu mategeko icyo gihe ariko nanone ahubwo rero hari ikintu ugomba kwibaza eske niba
Diane Rutabana yatubwiye ko hari umuntu muri RNC wamuhamagaye akambwira ko yatumwe na Kayumba akambwira ko akumuze ko rya kibazo Rutabana afite. Urumva? Kimwe na rya Kayumba gatubwira ati nariho arahari nta kibazo afite ntiyashimuswe ntiyapfuye ntiyarashwe arahari. Urumva? RNC iti ubuyobozi bwabo Jerome na Ntuza Jerome nyizikira Gervais Condo bati ntago rwose reko turimo gushakisha. Urumva? Eske ubwo ngo rero abo bantu bahumuriza umuryango baza ahari ni babivuge cyaraze bikunze baza ahari urumva ni batobora baza ahari abo nibo tuzamubaza haramusagize ikibazo kiba kuri Rutabana bwana Semana. Urakoze Gasana Didas rero urakoze nawe Andre Kaziga urakoze nawe Amieri Nkuriza murakoze namwe abadukurikira abadukunda mu uko byumvute hanyuma noneho namwe abahanzi nongere mbashishikarije yuko turwana iyo ntambara Bene Rutabana umuhanzi wacu agaragare umunyarwanda wacu agaragare hanyuma noneho namwe abanyapolitike mu bice byanyu murimo nimugaragaza aho muhagaze mwe kureba uduce twanyu twishyaka ryanyu ariko murebe inyungu z'umuhanzi nkungu hanyuma noneho Wanze kumva ko ndikaririmba ako karirimba igice cya kabiri urubanza rwanjye ndarugushinze ndushinze wowe umunyapolitike urubanza rwa Rutabana ndushinze wowe w'umuhanzi ndushinze wowe wa sosiyete sivile ndushinze buri munyarwanda wese reka nyuma ako karirimbo turumva akazi kava na sinzongere guhanura obo ndacurirwa ingone n'umutima wanjye ufite inguma kandi iryo shyanga o mana yanjye ni wowe waritoranyije kuko na Yesu Kristo yavuze byabati Yerusalemu wishe abahanuzi utera amabuye abagutumweho nzagezayo kukuburikira mu mababa nuko igihe kirageze ubwo mutazongera kumva rukundi kugeza ubwo muzavuga muti hayiruje mu izina ry'Uwiteka ja Rastafari Shabanuzi, abahonotse barabahunga Hasigaye njyewe njyenyine, nanjye baragenzuye ingoga njye Urubanza rwanjye ndarugushinze Ja Rastafari Kuko koko kishabanuzi, abahonotse barabahunga Hasigaye njyewe njyenyine, nanjye baragenzuye Urubanza rwanjye ndarugushinze Urubanza rwanjye ndarugushinze Imindutse kiro ry'umuganija Urubanza rwanjye ndarugushinze Niba hari ijambo navuze Urubanza rwanjye ndarugushinze Oh ritakuvuyeho Urubanza rwanjye ndarugushinze rwanjye kugobwa sinzongere guhanura nyuma yako karirimbo rero ndagira ngo njye kwa Andre Kazigaba njye kukubaza ikibazo sinzi niba wenda n'abandimo kugutera inyundo cyangwa ibisu abandi bavuga ibyuma ndakubaza mu rwego we wabaye umusirikare uzi wabanye na kirya gisirikare cya FPR Inkotanyi Rutabana nabo yabaye muri FPR Inkotanyi hanyuma mwese maje kwibona mu buhungiro muhunze FPR Inkotanyi uzi kirya gisirikare cya FPR Inkotanyi ko gikora uzi abantu wo muryango mugari wa RNC yuko abawugize hafi ya bose ntabwo ari bose ariko hafi ya bose abakuru cyane cyane babo n'abasirikare n'abantu babaye muri FPR Inkotanyi biriya bisobanuro bya Jerome na nayigize iki bya Jerome nayigize iki na Gervais Condo n'ibindi bisobanuro umuryango wa Bene Rutabana ubaza Kayumba Nyamwasa ubaza abo bandi bahoze muri FPR Inkotanyi aho Rutabana nawe yahoze
ariko ugasanga biranyuranye ubifata gutewe kazigaba ese umuryango wa FPL inkotanyi mwabayemo mwarerebemo sinzi niba mwararahiraga nuko nguko babigishe gukora Andre Kazigaba ndabona Andre Kazigaba ahari adashobora kudusubiza Andre Kazigaba uratwumva reka noneho icyo kibazo nkijyane kwa Amier Inkuriza urabona yuko Andre Kazigaba iki kibazo ntabwo arimo kugisubiza ntabwo tuzi ikibazo yagize mu gutumanaho wenda mukanyaragaruka ku murongo icyo kibazo ndakikubajije uko wowe ubona kiriya gisubizo biriya bisubizo bibiri by'abantu babiri batandukanye muri RNC nicyo umuryango wa Bien utabana ubaza n'ukuntu noneho abantu bashoboye gushyirwa mu majwi bafitanye ikibazo na Rutabana ariwe Ntwari Frank Ntwari Muramu wa Kayumba Nyamwasa na Kayumba Nyamwasa bo batagira icyo bavuga ariko Chondo Gervais na Nayigiziki Jerome akaba aribo bavuga kandi bagatanga ibaruwa ebyiri zitandukanye ubifata gute Amiri Nkuriza urakoze bwana Tarcisse Semana kuri icyo kibazo cya kizimira cya Bien Rutabana ikibazo cya Bien Rutabana ndagifatamo ibibazo bitatu bikomeye RNC yatanze itangazo ryanayigize iki Jerome narisomye yego Kazigaba yarabonye Kazigaba uretse gatoya Amier Inkuriza arangiza igitekerezo cye ukomeze kuko twakubuze ku murongo Amier Inkuriza arangiza igitekerezo cyawe urakoze Tarcisse urakoze nawe Kazigaba je navugaga ko ikibazo cya Bien Rutabana wari wabuze gifite gikomeye kubera ko umuryango nyuma y'iminsi 25 hafi ukwezi Diane Rutabana yashakije umugore waramubura umugabo waramubura aravuga ati bon écoutez ibi ngibi birakabije rifuko umuryango wacu dutanga itangazo tukavuga duti dutabaza tukavuga ko umuntu wadutwamubuze itangazo ry'umuryango wa Rutabana rirasobanutse ni riri clair ni itangazo kandi twibutse ryasotse mu cyongereza kugeza ubu ngubu dufite iryo tangazo mu cyongereza ukomeza itangazo na nagerageje ku gusemura kurikira mu kinyarwanda rirasobanutse rwose yerekana ko Rutabana yagiye muri Uganda afite mission ya RNC ndetse imbere yuko ajya muri Uganda yabwiye umugore we Diane Rutabana ko afitanye ikibazo na muramu wa Kayumba witwa Frank Ntwari ko afite ikibazo cy'umutekano mukeye icyo ngicyo ni ikintu gikomeye alo ageze i Kampala Rutabana umunsi yagombaga kugaruka ntiyagarutse ndakurikiza iryo tangazo uko ryari rimeze ariko nkongeraho n'ibyo numvise kuri BBC ko umudamu wa Rutabana yavugaga ko atigeze agaruka atigeze anasobanura n'impamvu atashoboye kugaruka muri iyo ndege yari yamujyanye ya Emirates Arabi alors iki gice ni ikibazo cya mbere ikindi kibazo cya kabiri gikomeye ni uko Kayumba Rugema yatangaje kuri Facebook avuga ko Rutabana nta kibazo afite ko ahubwo abarimo gukwiza ibihuha ko yabuze bagombye kuza bagafatanya na Rutabana bakarwana inkundura ko ari ku rugamba kandi twibutse ko ari umuyoboke wa RNC Rutabana ni ari mu bayobozi bakuru ba RNC na Kayumba Rugema nawe ni umuyoboke wa RNC Kayumba Rugema nawe ari mu bayobozi ba bihuriro RNC niba ari umuyobozi ntago mbiza ariko icyo nzi ni umuyoboke ari mu bayobozi ndabiza ari mu bayobozi komeza ikindi kibazo cya gatatu ni baruwa abayobozi bo muri RNC nayigize iki na Chondo banditse yenda somye personnellement ibaruwa
nagize icyo yanditse yavuze ko umuryango uhagarariye atazi neza icyo Rutabana yagiye gukora ikampani mu gihe umuryango wa Rutabana wemeza ko Rutabana yari afite mission muri Uganda ya RNC. Kuri jyewe ikibazo kiri hagati ya RNC kuko Rutabana ntabwo ari umusazi nko gasana yabivugaga, ntabwo ashobora kuvuga ati mwebwe mukwiza ibihuha nimuza ahubwo mujye kurwanda mufatanye na Rutabana. Ikindi nuko Kayumba yavuze ati agahumuriza umugore wa Rutabana akavuga ati ntiyabwo rwose nubwo natinye kuguhamagara nubwo nagize imwigizo guhamagara, akamutumaho umuntu wo kumuhumuriza ko Rutabana hari. None ikibazo iminsi 25 irarangiye Rutabana ataraboneka. Urwo rujijo ni ngombwa ko rusobanuka. Ni ngombwa ko ninde uzarusobanura rero. Kuri gye ni ngombwa ko rusobanuka kuko RNC yamutumye yamushyize mu butumwa yamweje mu butumwa iremeza ko abayobozi babo bemeza ko bamubonye kuba baramubonye nyuma kabura. Ni ngombwa ko noneho bavuga bati wa muntu noneho twemeje ko twamubonye ko ahari ari hehe, hari umuntu ndumva ari Gasana wavuze ati RNC wenda nta personnalité juridique yari ifite, nta buzima gatozi yari ifite, niki wenda bagombye kuba baritabaje, sinzi undi wabivuze ko bagombye kuba baritabaje igihugu Rutabana afitiye nationalité. Ariko jyewe nkeka ko umuryango utari guhita utabaza ambasade y'Ububiligi cyangwa leta y'Ububiligi, kubera ko mu by'ukuri ambasade y'Ububiligi ntabwo ariyo yamuburishije, hagombaga Gadabor kwitabaza abo ngabo bamufite abantu bamuhaye ubutumwa bwo kujya muri Uganda bakanabonanira yo nta kundi bari kubigenza kundi. Wenda process ya nyuma bari kuvuga bati ibyo rero byose uyu muntu ni umubiligi, reka turebe niba ambasade y'Ububiligi yamufasha kumushaka. Ariko mbere ya byose hagombaga kwitabazwa abantu bo muri RNC bamuhaye ubutumwa, cyane ko nabo rega nubwo wenda badatomora ngo bavuge bati nitwe twamwohereje, Kayumba Rugema na Kayumba yemeje ko umuntu ari nta kibazo, ni umuryango yarimo nubwo uteremerwa n'amategeko, ntabwo n'umunyamategeko Gasana yabisobanuye. Ni byiza ariko jyewe ndi umuturage Rutabana n'umuturage, abantu bose baribaza bati Rutabana ari hehe. Ariko se Amiyeri nubwo ibyo ngibyo Gasana dasi we yibanda ku mategeko cyane, ibyo bintu bishoboka gute niba mu baturage hari ibyo by'amategeko twizirike ku mategeko? Ni ukuvuga yuko hakurya y'amategeko abanyarwanda nk'uwo muryango wa Ben Rutabana, umuryango nyarwanda nta burenganzira dufite bwo kubaza umuntu wacu ariyo. Nibyo navugaga ko ndi umuturage. Amategeko burya amategeko Gasana arabizi yarayizini, amategeko ni complicated, ni complicate, aravuguruzanya kandi ashyirwa n'abana agakurwa hano, aravuguruzanya abantu barayashyiraho bakanayiga, hari n'ingingo zigenda zishwanyuza izindi zigatembagaza izindi, kandi udashoboye no kuburana uratsindwa, niko Evode Uwizeyimana yavuze, kandi uri mukuru. Igihe cyo nshingiyeho iby'amategeko wenda biza nyuma, ariko ni umuturage witwa Rutabana wavuze. Rutabana rero ntabwo ari umuntu usanzwe, Rutabana ntabwo ari umuntu usanzwe kuko ni umuntu wateje imbere umuco nyarwanda, indirimbo ze zirazwi, ni umuntu, ni umuhanzi, ni umusizi, ni umuntu ukunzwe mu Rwanda. Rutabana ntabwo ari umuntu ugomba kubura gutya gusa ngo ibintu bicecekwe gutya ngo, ni nayo mpamvu umudamu we yavugije yatabaje akavuga ati nimudushakire uwo muntu nta kundi byagenda. Kuri jyewe RNC ntabwo kuba yaremeye ko babonye ko kuba Kayumba Nyamwasa yaravuze ati jyewe ngutumyeho umuntu wo kuguhumuriza, na Kayumba Rugema akavuga ati
rwose ati ntumugire ikibazo rutabanarahari ukwezi kugiye gushira izo mpungenge z'umutekano w'umuryango wa rutabana natwe turazifite nange personnel mu rutabana mfite impungenge ze kuko ni inshuti yange ndamukunda cyane n'umuhanga avuga ibintu byiza afitiye akamaro sosiyete nyarwanda ni ngombwa kaboneka ni ngombwa ko RNC igaragaza aho aherereye ibindi by'amagambo bya retorique bikavaho urakoze Semana urakoze Amiel Nkuriza urubanza rwanjye ndarugushinze reka twongere tuyisubiremo akace ka nyuma k'iyo ndirimbo urubanza rwanjye ndarugushinze ni indirimbo ya Bene Rutabana urubanza rwe natwe turarubashinze mwebwe RNC mbe ku ikubitiro n'abanyarwanda bose ndetse n'abahanzi n'abanyarwanda muri rusange nyuma y'iyo ndirimbo yako gace noneho kazigaba baratubwira nawe uko abitekereza Sinzongere guhanura Mendo tsechero ry'umugane wawure ichechecheye Kandi ubwo bwoko o mana yanjye warubuzi kundusha Baye nka Eliya harimo ubuhungiro Nibo yahungaga ni wowe yabwiraga aturubanza rwanjye ndarugushinze kirageze ubwo mutazongera kumbona ukundi kugeza ubwo muzavuga muti hayiruje mu izina ry'Uwiteka Ja Rastafari
rurimi rwanje kugobwa sinzongere guhanura. Turangije rero ako gace ka gatatu k'indirimbo Rubanza rwanje, Rubanza rwa Bene Rutabana, umuvandimwe wacu umuhanzi rurangiranwa, umuntu wateje muzika nyarwanda imbere, umuntu wateje ubuhanzi umuco nyarwanda imbere akawigeza mu bushorishori, yarabuze kugeza ubu ngo turi mu gihirahira. Kaziga, ndagaruka ku kibazo cyanjye nari nakubajije igihe utabonekaga ku murongo, mvuga ngo uyu muntu wacu ubuze ni umuhanzi, hanyuma noneho n'umusizi, ni n'umwanditsi w'igitabo kuko yanditse De l'Enfer à l'Enfer. Ni ukuvuga ngo uva ikuzimu usubira ikuzimu, navuga yuko mu muri utazima usubira mu muri utazima, navuga yuko yari yarihanuriye iki kintu kirakomeye cyane, De l'Enfer à l'Enfer. Ubu ngubu naho ngaho ngiye mbibona, yabaye n'umusirikare muri FPR Inkotanyi. Nakubazaga nkawe Kazigaba, aba basirikare bakomeye barimo aranese badasubiza, hanyuma noneho akaba ari Chondo Gervais umusivile na Jerome nayigize iki basubiza kandi amabaruwa abiri kuri njyewe, navuga amagambo gusa, amagambo gusa ariko nta kintu kirimo, vide ni ukuvuga harimo ubusabusa, barya iminwa. Ibyo ni ibyanjye nivugiye kandi mbihagazeho. Bisobanura iki? Muri FPR Inkotanyi mwabayemo, Rutabana yabayemo, wewe wabayemo, Kayumba Nyamwasa yabayemo, ubu akaba yarayihunze, mwese mwarayihunze, babatoje umuco wo kubeshya, Abanyarwanda bigeze ahangaha, babateje umuco wo kudatomora ngo muvuge ati twagize ikibazo iki n'iki, umuntu wacu yabuze cyangwa se aherere ahangaha. Kazigaba Andre, gira icyo utubwira. Urakoze Tarcisse Semana, ndashimira na bagenzi banjye duhuriye mu kiganiro. Ntago FPR yatoje abantu umuco wo kubeshya, ahubwo aba ariyo kamere umuntu asangamo. Ariko kandi ntibice kandi benshi cyane mu bantu ba FPR ni ababeshyi, bakunda kubeshya, niko baremwe, niko babayeho. Uragira uti kamere yawe umuhanzi niyo kamere yawe, umuhanzi Rwanda, umusirikare, impunzi, umusizi n'umwanditsi, Rutabana ni byose. Uwe bagiye kuvuga ko ari n'umucikacumu. Icikacumu ryande n'umurescape, n'umucikacumu yacitse interahamwe, n'umucikacumu w'ubwicanyi interahamwe z'abakoreye Abanyarwanda. Ibyo tuzabigarukaho ubundi kuko ntabwo aricyo ndeba, kuko we mu kiganiro twigeze gukora yacitse no kwicumu ahubwo ry'Inkotanyi, ntabwo ari ry'Interahamwe gusa. Hari ikiganiro twakoranye amaje gusohora ikiganiro De l'Enfer à l'Enfer, ni ukuvuga ngo mu muri utazima ujya mu wundi muri utazima, ukuntu na FPR Inkotanyi yari arimo yari igiye kumwivugana. Tuzabigarukaho, icyo ngicyo tuzakigarukaho, wenda turebe ni umucikacumu cyangwa reka turebe Rutabana ni byose. Abicanyi bose ni Interahamwe aho baba baturuka hose. Kuki badashobora kuba Inkotanyi ukabita Interahamwe Kazigaba? Kuko ayo magambo aba akomeye cyane kuri njyewe. Inkotanyi zo zigira ubwoko se? Ntazo, ntabwo kuko zigira. Tujye twitondera ayo magambo rero, Interahamwe n'Inkotanyi bifite icyo bisobanuye mu mateka y'u Rwanda. Reka twirebere Rutabana ni byose, hanyuma aratubabaje. Aranababaje cyane, twese turababaye, wenda batababaye n'abafite uruhare mu ibura rye, kandi umuryango we waratabaje. Uriya umuntu ajya gutabaza imbaraga ze ageze aho avuga ati jye imbaraga zanyu zifashiranye, reka
mu byukuri rero twese twara abantu buri muntu wese ufite icyakora akwiye kugira ariko ikigaragara nshingiye ku ibaruwa umuwanditsi ngashingira ku magambo Mbayemba yavuze ku mbuga nkoranyambaga ngashingira ku ibaruwa Cundu yanditse niyo nagize ikiyanditse ngashingira ku magambo umudamu wa Rutabana yavuze ku maradiyo ndahamya nashirikaga ko Ben Rutabana arimo yaba muzima cyangwa yarapfuye ari mu maboko y'abantu ba RNC ishami rya gisirikare ibyo ndabivugira ko Rutabana kuva mu Bubiligi i Bugande ntago yari umukerarugendo nta n'ubucuruzi nta famu y'inka yego umuryango we yari agiye gusura i Bugande ubwo yabaga mu mirimo ya RNC uko arasanzwe bijyamo aho niho rero mvuga ngo yinjiye mu gihugu cya Uganda kandi winjiye mu gihugu cya Uganda Swati winjiye mu bwatsi bw'abagabo batatu bakomeye muri kariya karere winjiye mu bwatsi bwa Museveni yego bwatsi bwa Kagame winjiye mu bwa Kayumba ni ukuvuga ngo niba uri mu maboko y'abantu ba muri Uganda ushobora kugwa mu maboko y'abantu ba Kayumba ushobora kugwa mu maboko y'abantu ba Kagame ariko byose responsable akaba ari Museveni kuko ni igihugu kiyoborwa na Museveni uburyo bwemewe n'amategeko hanyuma tukira aho ngaho kazigaba abo bahungu uko ari babiri ari Kayumba Nyamwasa ari na Kagame Paul bose n'abana reka tubivuge muri ayo magambo n'abana ba Museveni niwe wabatoje ibibi byose bakoreye abanyarwanda cyangwa bakoreye n'abagande navuga yuko bari ku ishuri rye yewe ufashe Kagame na Kaguta na Kayumba ni indissociable cyangwa se indubitablement responsable ino biri hari na ni impanga mu bibazo bira nubwo umwe avuga ngo ayobora undi ni impunzi ariko inzego z'ubutabera inzego z'umutekano muri kiriya gihugu bose bafite ni byose bafite mijanja kuko rero ngo Rugema ajya kuvuga ati umuntu ari ku rugamba ahubwo nimuze tumutere ingabo mu bitugu two kumubika Rugema afite y'ubukure kandi Bugande niho yavukiye niho yakuriye arahazi nawe arahagenda kenshi ntago yabivugaga niyo yaba ari inzoga ntago yaba ari sayi inzoga ntago ari sayi inzoga yabivuze abizi ndetse wenda mbyite ko yacitswe kuko umuryango wa Rutabana ujya gutabaza ntago ari impuha waruba kuza kubibwira abantu rero ngo abantu barakwiza impuha nubwo ngo wa muryango nawe uri gukwiza impuha bivuga ngo mu kuri Rutabana yamaze kuvanwa mu maboko y'umuryango we bwite aba umuntu warenise kuruta uko ari uw'umuryango we umuryango we iyo umubuze ugatabaza ubukwije impuha abandi nabo iyo bagize icyo babivugaho baba bakwije impuha nkaba nifuza ko abanyarwanda batwumva na cyane cyane abantu bo muri RNC ishami rya gisirikare kuko bariya abagabo bo bigaragara ko ibyo banditse nibyo nabona kandi niko iyo RNC nkumva rero byiza ishami rya gisirikare mazuma nuko majoro Bicombero ntakimubonamo ariko majoro Tayomba kapitene Rugema na generali Kayumba bakwiye gufasha abantu Bugande barahagenda Bugande barahazi barahavukiye inzego z'iperereza bakorana nazo inzego z'umutekano banazikozemo
bagerageze bashakishe bagarure bagaru gushakisha uko baza none se turashe ku ngingo tutanyuze ku ruhande deka mbivuge mu mazina yabyo no kuvuga ngo Bene Rutabana amaraso ye azabazwa abo bantu ijana ku ijana. Urakoze cyane. Reka noneho rero reka numve Amiere Nkuruza yararimo gushugumbwa avuga ati hari ibintu bidasobanutse ati kucyari nayigize iki Jerome akaba na Chondo Gervais bashubije abaru ati mfite njye ukuntu mbibona. Amiere Nkuruza ntago akiri umushyitsi muri iki kiganiro cyacu uko mbyumvugute yabaye umusangwa ndetse tuzajya tuyifatanya kenshi gashoboka. Amiere Nkuruza wacyugumbaga tubwire ko bitekereza. Ekute Tarsisi Simon urakoze kuri icyo kibazo. Nage nagitekerezaga cyari kinambabaje kuko iyo utakimbaza byari kumbabaza. Nuvuga ngo bari abantu by'ukuri ntabwo bari n'abateruzi bibibindi ni nabagaragu ni nabantu bari murere ni sutamenye bya nabagaragu bande nabagaragu ba RNC na RNC nabo bayiri bari gose nabagaragu ba ndatanga urugero Kagame ubwo yajyaga gusenya impunzi muri Congo muri Zaire ex Zaire muri 2006 oya igihumbi 1996 habaye ibiganiro n'abanyamakuru ikiganiro conference de presse mu gitabo cy'Ikinyarwanda ikiganiro mbwirwaruhame n'abanyamakuru ikiganiro n'abanyamakuru noneho cyo giye batiraniye muri Minafete nari mari muri ministere y'ubanyamahanga iyo ministere nari nyirimo bon ikiganiro n'icyo nari nyirimo noneho abanyamakuru icyo gihe hari ibihuha ko Kagame yateye Congo none abanyamakuru baramubaza bati babaza ministre Gasana icyo gihe batari ko bati Gasana ni watumije iyo nama y'abanyamakuru oui Anastase Gasana Anastase Gasana ubu ngubu ubarizwa mu buhungiro Anastase Gasana ubu bari muri Etazuni yatumije abanyamakuru kugira ngo basobanurire niba koko Rwanda ruri muri Congo n'iki byose noneho kuko hari ibihuha abanyamakuru bibaza kuko niba koko muri Congo u Rwanda rwarateye Congo Zaire Gasana yaravuze ati no twebwe ntabwo twatwiye dutera Congo nta basirikare b'u Rwanda bari muri Congo nyuma y'icyumweru kimwe gusa Paul Kagame yaraje aravuga ati no twebwe turi muri Congo ibyo bivuze iki n'ubuvuga ngo Gasana ministre Gasana Stasi wari muri guverinoma ntabwo yarazi ko ingabo z'u Rwanda ziri muri Congo ashaka ko yaranabizi ahubwo akabihakana kubera yuko ari akinye inkoro none se kuba ashobora kwerekana bene twere ko yarabizi noneho perezida we cyangwa vice perezida kuki yavuze ati ibyo ngibyo ibyo Gasana yavuze ntabwo twebwe tubizi yenzi ko twe turi muri Congo abasirikare bari muri Congo gye analyse yanjye ni iyi no kuvuga ngo abo ba ministre bateruzi bibindi abo bayobozi bari bateruzi bibindi binjira mu bintu batazi baba batazi uko bikora batazi za structure zabyo batazi uko byubatswe batazi nta makuru babafite ibyo bivuze ko nagize iki na Chondo ntabwo bazi neza aho Rutabana aherereye umuntu uzi aho Rutabana aherereye ni Kayumba Nyamwasa na muramuwe Frank Ntwari na Rugema Kayumba kuko nibo babizi ibi ngibi byo kwandika ariya mabaruwa nako twandikaga muri Minafete muri Affaires Etrangeres aba directeur de ba chef de bureau bazanaga muri wa tukayandika kuza ordinateur ibyo banditse nuko akabisinyaho ni barabayobozi bari n'abanyamabanga n'abantu begize kwita ibyo bashebuje bababwira bati mugene muvuga ibingibi nta bintu bazi ibyo Rutabana ntabwo babizi ariko Amiere Nkuruza ntago ahunga wumvikana neza ushobora kumbwira gute umuntu
urengeje imyaka 18 ndetse bari mu za mirongo agasinya ikintu gifite uburemere nka kiriya yihakana umuntu kandi bari bafatanyije hanyuma hari abandi bemeje ngo twebwe turamufite tuzi uko abayeho ibyo bintu bisobanura gute ni bya bindi byo kuvuga ngo abantu bafashe imihoro batema abandi bafata ikibi bica abandi bakavuga ngo barambwiye nabo bazadusobanura ko bababwiye urakoze taxi erega hari ikintu kitwa hierarchy kitwa ngo iki mu byita ngo kimu kinyarwanda hierarchy ruvuga ngo nabayobozi baraho ngaho bavuga bati wowe wowe munyamabanga mukuru andika itangazo hari ibibazo byavutse mu ishyaka ryacu mu muryango wacu byateje impagarara et d'ailleurs ntekereza ko ugerageza ariko kuvuga mu kinyarwanda ziri impagarara zaturutse mu bantu bitwa muri abitwa rudurunana sinzi niba banabaho babanje kunyomoza ko ntaho bahuriye nibura rya rutabana no kuvuga ngo habaye ikintu kimeze nka panique cy'ubwoba kuko afite bashaka kubihirikira rudurunana ko ariyo yaburishije bene rutabana rudurunana imaze kubihakana imaze kunyomoza ibyo bintu none uherendise igwa mu gihirahira avuga iti kae muri foko turiyajisa iyo nanalize yanjye kuriyajisa aho kugira ngo hariyajise ntwari hariyajise Kayumba Rugema bashyizwe mu majwi babijugunyira bateruza ibi bindi baravuga bati abagaragu nimugende munyomboze biriya bintu mushinzwe kwandika mushinzwe akazi kanyu nako ngako erega genda kuze muri administration imyaka itanu mu buyobozi ntabwo nari umuyobozi wakoze mu buyobozi abayobozi abayobozi ba minisiteri iriya ni minisiteri reka twite minisiteri iriya yitwa RNC umuyobozi araza akakuzanira ibaruwa ati wowe biganishe hano hanyuma ubizane ndabisinya nuko bimeze nuvuga ngo abayobozi baramubwiye bati hari ikibazo cyavutse ntabwo umuryango baracyawurimo nuko kimeze uracyubatse ni ukuvuga ngo bashobora kuba batanabiza abo bane yagize iki nuvuga ngo barababwira bati barabadikita bakababwira bati nimwandike ibaruwa tugiye kuyisinya ibyo nabibayemo imyaka ariko bariya nibo bayisinya nubwo byitirirwa ko ari bo bayobozi n'iki ariko hari ikintu cyitwa hierarchy iri aho ngaho itegeka idikita ivuga iti none se ntabwo bashaka kubiryozwa buriya turabaza mu mategeko reka nguhe urundi rugero muri 1995 impunzi z'ikibeho zicwa nari mpari ikibeho nari mpari twarahuriye twese abanyamakuru twari duhari twarahuriye noneho bizibungu barabanza baramubaza bati ubundi wari uhari zicwa cyangwa nyuma yawe oya nyuma zimaze kwicwa nari mpari baramubaza bati n'umuntu witwa Mugabo Justin Mugabo yaramubaje ati bwana perezida ukeka hano hapfuye abantu bangahe bizibungu yavuze ngo ni 300 hari umuntu wari ku ruhande aramunyumbuza aravuga ati urabeshya ahubwo birenga 300 n'umuturage wari mu iyo nkambi noneho icyo gihe yahise aceceka Kagame wari wubitse umutwe aramureba umuturage aramwitegereza aramubaza ngo isinguye ngo bivuze nkane ngo harya ngo urinde aravuga ati njyewe ndi abantu baguye hano ni abantu b'umuryango wanjye ikibazo bahise bagihosha ako kanya nabizimungu baramucecekeje ntiyongeye no kuvuga ni ukuvuga ngo hari umuntu uri aho ufite imbaraga utegeka werekana uko ibintu bigomba kugenda ariko abandi batabizi nuko bimeze misago bajya kumufata ikibeho bizimubwira ahagutse aravuga ngo niyo ngo yaba umwere ngo yajya ahandi
ngwazajya handi bari bicaranye yicaranye na Kagame ari mwamwongorera ngo ni nko kuvuga ati gituvugira ibingibi ibyo bintu byo kutuvugira ibyo bintu rero bigomba kurangira nuvuga ngo muri RNDC abo bagaragu abo bateruzi b'ibibindi niki batuma ngo ndibasinye amatangazo ngo nibahagaririra imiryango batazi nuko abantu babura niki ukubura kwa Rutabana abantu bitwa bakayumba Rugema abantu bitwa Kayumba Nyamwasa abantu bafite ubuyobozi muri RNC niho bagomba gusobanura aho Rutabana aherereye naye igize iki ntabwo abizi Jorogrette icondo ntajyazi ntagahuriye nabyo biriya na maretre administrative bashyize ahagaragara pour masque urambabarira kintu gitwa ndimo gukoresha kugira ngo bazishyirishe bahuma amaso ni ngombwa ko Rutabana aboneka rwose urakoze bwana Seba Amiyeri Nkuriza urabivuga ubabaye kandi koko bifite ishingiro umubabaro wawe ni umubabaro w'abanyarwanda ntago byumvikana yuko Chondo ntago byumvikana yuko Chondo Gerve na Jerome na yagize iki bandikiriya ari amabaruwa gasana dase yabikomoje ati amabaruwa abiri aje muri ako kanya yose bishatse kuvuga iki harimo contradiction no kuvuga harimo kuvuguruzanya no kuvuga barahuzagurika murarense barahuzagurika no kuvuga mu minsi mike ahubwo tuzasanga arense shore ko yacitsemo nibice harimo ndetse navuga yuko byatangiye kwigaragaza harabona ashobye kuganira nabo bambwiye bati Rutabana nataboneka nitumenya ko yanapfuye cyangwa se atabonetse ati bamwe tuzasezera harimo ndetse nabagiye babigaragaza mbere nkaba Jean Paul bavuze yuko batazagaruka kuri radio itahuka ntago tuzi aho bahagaze ubu ngubu ni ikintu kigaragaza yuko hari umwuka mubi uruntu muri RNC kandi bikaba ari yari yaravuze ko atazagaruka kuri radio hari ibibazo bidasobanutse Jean Paul we tishimi Jean Paul tishimi uyu nguyu spokesman umvugizi z'RNC niko yavuze yigeze kubivuga mu nyandiko zagiye zinyinwa hirya no hino kuri ku mbuga nkoranyambaga ambo ni gitangaza nagerageze numva bivuga vraiment ahagaze hehe niba ukurikirana gasana Didas ubu ngubu kuri icyo kibazo I doubt niba arabivuze ndumva tabwa gutyo ubahagaze hehe igerageze oya ntabwo ndibuge mu bibazo personnel bya umbabare gutyo ntabwo ari personnel ni bibazo bya Ben Rutabana na RNC na ahagaze ntabwo nahamenya gusa ngiye no yigize ku ni hashize iminsi ngira ngo bavuga ko ibintu byanoze byo ngo yigize n'ibindi kuri ibintu abantu bandika bo mu Rwanda ngo barase ngo Jean Paul ngo nanuza ngo na Meja Micombero ngo na Rutabana ngo bashwanye ngo bashaka gusa muri rusibintu ibyo ngibyo ariko yigize ntabwo ari byo ngiye ntabwo ari byo mvuga ibyo byose cyo ngicyo uvuze ngo Jean Paul Tshibi yaravuze ngo azasezera ngo ibibazo bitabonye bidasobanuka noya ntabwo ari byo navuze gasana diza sinavuze yuko harimo bamwe muri RNC abona ashobora kuvugana nabo ntabwo ari benshi byo bavuze yuko ni icyo kibazo kidasobanuka bashobora no gusezera ariko Jean Paul we navuze yuko ibyagiye bigaragara mu mbuga nkoranyambaga nawe yavugaga ko atazagaruka kuri radio uko hari ibibazo bigomba gusobanuka arizampo rubivuga ndakubwira ko byasohotse ku mbuga nkoranyambaga kandi nawe yabigize muhara icyo ushaka kumenya n'abantu babyanditse bavuga ko ariko abyumve cyangwa niwe ubwe wabyandikiye urashaka kumenya niba ari wewe wabyandikiye cyangwa niba ari abantu babimwitiriye yego njye icyo nshaka kumenya abantu babimwitiriye nta kintu yigeze abisubizaho no kuvuga ko yabyemeye nk'umuntu rero ushinzwe ibintu bakabimwandikaho ntagire icyanyomoza yarabyemeye nta kintu yigeze abivugaho ngo abihakane avuge ati ngiye mpagaze gutya no kuvuga kuri njyewe iyo bimaze iminsi 25 nta kintu yigeze abivugaho yarabyemeye
Semana, semana, umbabarire wenda, umbabarire wenda, turi uko byivuje mvute. Yego. Ja nabwo iyo myumvire rwose nduva tari yo, ntabwo wambwira. Ah, bazakubwira ko wishe rutabana hanyuma none umara imyaka iminsi 25 nta kintu ushubije hanyuma noneho umvuge kutabifite mu ruhare. Semana ko abonye abantu bo mu Rwanda bandi bandika ko ndikamba nango nagiye kumugereza muri ndetse n'igize bona mbisubiza. Oya ariko semana ko abonye buretse gato ubonye ko izo mbuganye nkore yamuga kuvuga ubonye bavuga ngo ko ndi muri RNC ngo abanyeshuri ba ku university angaha munara bamaze bose umutwara muri ndetse n'igize bona mbisubiza hari rero ibintu umuntu rwose ari kugwizuka ari ibintu ngiye mbona abanyandikaho cyangwa se ngiri ko mbyumva ugasana kabisa no kubisubiza gaciro anyway ntabwo nge ushaka kuvuga ibyo uvuga rukuri nge ntago mbizi ariko sinigeze mbona gihe tabivuga Jean Paul Tshisekedi bivuga sinigeze mbona numva abinyomoza ariko kutabinyomoza sinumva ko byari ikintu cyo kubyemera ariko nano reka ngo mpavi reka yego boretse gato ukomeza you see urwanda ruri mu ntambara ubu ngubu. Rwanda ruri mu ntambara rero mumenye ngo hari ibintu ibuka ntuza People's Resistance Army ya Museveni imaze kwiyunga ntuza na UNR ya Yusuf Rure bigashinga NRA. Museveni yabaye ntuza vice chairman ntuza wa NRM ariko akomeza ari military commander donc ari chairman high command ya NRA. Ibintu rero mu isigare bakoraga ntabwo bajyaga babibwira Yusuf Rure wari chairman wa NRM. Ntabwo hari ibintu abasirikare rero bahise ba civile. Ikindi cyane cya kabiri ibuka mu ntambara y'u Rwanda ibintu Kagame yakoraga na high command yakoraga ye ja bibi cyangwa se byabyiza nkuko njye guca abaturage ugira Kagame ntabwo yacaga abaturage b'abahutu byizabyumva na za gitarama ngo ajye muri biro politike ya ntuze bardose cyangwa se yabakagira ngo babwire ngo bizi cyane gutya wowe ubwabwe kwira kuri radio nite kumva umutwirwa wawe wari koroneri koroneri batazana na nyinka wari umuyobozi w'ingabo gitarama akubwira ati njyewe ati sinigeze menya ko abasirikare bacu bambuzetse bagiye muri Congo atanaje kubimenya nyuma urumva ngo yari nk'idarapo yabuze ko koroneri urumva rero n'abasirikare bwa hari ibintu abantu bahishenya urumva cyane cyane nk'ibyacu nabize nyine bavuga ngo uyu muntu sebe ni babandi nyine bari basifari ibintu byo gusa ngari bahisha ndavuga rero iyo nk'ubwo rugero rwanegeye nka cyangwa se urwo rugero ntuza mu bamyiza wacu nkuza guhaye Bizimungu na bagasara n'ibyo byose uko niko nyashyamba zikore Jean Paul aracyari nyashyamba rero my friend niba RDC ifite ariko yibuka Rudasingwa yavuze muri yanama bakoranye babwira ati niba hari nego niko bikagize rigare iki gisa cyo kwibarwa n'iki cyo kwibarwa na n'uzo ryo zwa politique ushwa nimo rero ngo mu byo muri gorira mu bintu bya kinyeshyamba dusipoze ko reka hypothèse tuvuge tuti wenda twibaze ngo wenda niba Rutabana ari bona ari muri Congo arimo gukora regulation y'abasekere barandise nyuma y'ibyabaye tuvuga ariko bimeze ugira ngo yabye kuri telefone nawe kandi ziko telefone batrackinga telefone siyo yafatishije ntuza yora savibi aza kuvuga ati reka ahangaha rwose kabisa reka nseke igihe kizagera niri kubona abantu cya kabiri gira ishaka abanyarwanda twumve turibandeho nk'amwe b'abasesenguzi kandi bafite ubwenge nizere ko nubaha cyane ubungubu n'iki kintu bavuze cy'uko ngo rutabana yaba retiwe ikamba arayishwe n'abantu baretse ngo Rugema Kayumba na Ntuza na Ntwari Frank bahari ngo bahari navuze ko ari amakuru nabonye ariko ntawahamya mvuga nkishakisha ni ukuri cyangwa si ukuri
Reka ushoboka wende ko bagize disagreements bakamuhitana sibyo koko urabizi gisekere gabe n'ibyo birashoboka mu gisekere n'ose FPR RP abasekere bacu sibo abasekere bacu sibo bisha abayobozi bacu byo birashoboka ko abasekere bashobora bishobora kwenda kuvanga bakagirwa na umuntu bakamuhitana ariko nge ngiye kako baramutse bona muhitanye reka disagreements at extremes at extreme at extreme ko bishobora kwenda ngo baramutse n'ose kuki bata kuki ubwo atare bwamere kubivuga bakabigira bakabyitira leta y'u Rwanda bakaba na bamere kumutangaza bati none kamera duhe ku atwiciye umuntu atwariye umuntu yari yonzira se kugira yari yonzira se kubikora mu kujya kugira ngo batubwire ngo umuntu arahari aho yira kayimba nyamwasa atuma umuntu ku mudamu wa rutabana gena rutabana mugira ngo atari azi ko sabibwa kugira hanga gena umuntu atakiriho gusa gusa cyabwirije abanyarwanda ntabwo azari ko ishyuwe mu byukuri nge ndakeka rero natize inyobagambo ndakeka nkuko bivuze kare bana basore bariya bavuga bazaho ari baramufite cyangwa se bazaho ari cyangwa se bazaho bamutumye rwose kugira ngo twumve ko wenda yaba yarashimutswe ari Kigali cyangwa se yarishwe cyangwa se bariya bagomba kubitubwira bakaba barekuba ba mbere bariko bambere abambere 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 kubitangaza ubwo bakabyitira izirwana cyangwa se abagizi ba nabi ntuza ariti Rwanda yohereje muri Uganda niko byumva ushobora kuba urimo kuba uburira kugira ngo abare ibyo batubwira petete na byo rya technique no urabona njyewe twari tuvuga ibintu cyane mu Rwanda twabivuga mbere afana kayimba nyamaswa cyo kumara mu gisirikare twabitangaje bahita babikansoringa cyangwa twabwiye ibintu bagahita bikora abantu byashoboka sibuze ko nyirahaga niba nyirahaga ukuntu mbitekereza ukuntu mbibona nibutse na none ko ubuzima bw'umuntu ntabwo tuvuga ngo karya yarapfuye ngo ntuzareze nayo yarapfuye ngo se nashaka arapfuye ngo natabana rugingo tuvuga ngo ni statistike yiyongereye oya sacrosacte bagorane tugomba kumenya aho tubona ari byanze bikunze mu byo bushoboka bwo tugomba kumenya aho ari tugomba kutubwira aho ari cyangwa se tubona tubwira bati kubera impamvu z'umutekano we ntabwo ushaka kuko rujya mu bivuga kibazo nuko atabivuga ku mugaragaro amin nuko atajya kuri radiyo ngo bivuge wowe muzamubaze cyangwa se mubaze kayimba cyangwa se mubaze ntwari batari kumugaba kubera impamvu z'umutekano we rwose ntabwo bwamenye abasi ntabwo bamenye ibyo gisirikare petetre batari ko aho ari arahari impamvu z'umutekano we nava byo byagira ishingiro ntabwo tubwira kuvuga ngo gushishikara cyangwa se kutubwira ngo ntabwo yagiye muri misiyo yaranditse abandi bati tuzaho ari bati tuzamushyira ngo atakite namwe ibyo ngibyo ari no guhenda abana ngira ngo abanyarwanda tubicucure ga none se gasana didasi tukiri aho ngaho wenda turaza kubigaruka turebe ingaruka bitanga ndagira ngo nkibarize ikibazo abantu izi nyeshyamba zihora zitubeshya wabonye yuko kuva kera bahakana yuko nta mitwe ya gisirikare bafite none bikagaragara yuko Rutabana yari yagiye muri misiyo no kuvuga yagiye mu butumwa ndetse bwa gisirikare kuko Kayumba Rugema warabivuga ati muze ahubwo tujye kumutera ingabo mu bitugu turwanye igitugu ari ku rugamba ibyo bintu ubisobanura gutye byizonye shyamba zitubeshya beshya urabona ikibazo aho kiri ntabwo Kayumba Rugema avugira arenze icyo kibazo ariko ni umwe mu bayobozi ba RNC ni umuyoboke yabivuze rero nge ntago mbiha agaciro ntabwo ari umuyobozi uko mbizi Amiyeri Nkurize yatubwiye ko ari umuyobozi nanjye ntago mbizi ibyo ariko ni umuyoboke kandi n'umusirikare umusirikare uvuga uti ari ku rugamba mugenzi wanjye ari ku rugamba ntabwo ni agaciro wowe byose ni science byose ni science ni technique ni science uruva ni science nyine gorira nyine gorira niko nyine zimera gorira niko zimera ariko nanone I mean hari giho nanone uvuga utari ko nibura abantu batubone mu bwenge koko ntago nk'umuntu utekereza
ntabwo ibonye ntuza statements cyangwa se amagambo ariko ndurikituari hagati ya bivugwa na ntuza na Rugema Kayumba cyangwa se bivugwa na ntuza n'abayobozi baranse bose civile no guceceka kwa bari muri kwa bari ya bivugo so usanga harimo ikintu kihishe ndarako sinzi igerize kubwira ine ntuza itwagira mu ngo twagira mu ngo sibuze rudasingwa impamvu yanze kujya muri ntuza adasingwa aramubwira twagira mu ngo atumiza bariya basore ba rdse muri CPC rudasingwa aramubwira ngo ariko ngo bintu ngo ariko ngo turabigiye ngo twabikora ngo twabikora bufuku ngo twabikora hasi ayo rdse ntuza twagira mu ngo aramubwira atari ko anti ibintu byo gukora mu muyobo sinabishobora ari ni sikore ya mu myobo abantu rero abantu bakora mu myobo abantu bakora bufuku uko ndo nyine nta ukiraho ngaho ni ndagushimije mbabarire yego komeza ndagushimije mbabarire afite nane guce mu jambo nibi itegereze utakirangije kunzuka kirangiza reka turangize kuri icyo gitekerezo nyine ukomerezeho kugira ngo mbaze nebandi ni kibazo kimwe mwese mbabaza bifite izihe ngaruka ibura rya Rutabana cyangwa mureka mvuge ibura kuko ntago turamenya niba yarapfuye cyangwa ariho bifite izihe ngaruka nkawe Didas kuri wowe ingaruka rega umuntu uri ku rugamba umuntu uri umuntu abantu bemezwe ngo nyira leta kuba babura cyangwa se barigiswe cyangwa se bakwicwa byo nta gitangaza kirimo ariko ubunago riyo akatumye kubivugira kubera ko ntago batubwiye ko yashimutse cyangwa se yishwe na leta kagamo aho ngaho tumushyize ku ruhande nawe ubundi bose yakwicwa mu Bubiligi cyangwa se yakwicwa muri Rwanda cyangwa se yakwicwa muri Congo cyangwa se yakwicwa mu Burundi nuko byagiye biba kuri bagenzi ku Banyarwanda benshi nta gitangaza kirimo ariko aho ngaho leta y'u Rwanda tuyikuremo kubera ko mu bantu barandetse batubwira ko ahari nta kibazo afite atashyizwe ko atishwe ahari ari ku rugamba so kuba ndavuze hari ibintu bibiri either asaba kuba ari ahantu ari muri misiyo kandi batabivuga badashaka kutumenya cyangwa se biri muri ibyo ngibyo rero aho nta kibazo nabibonamo ubwo twaza umuntu ari muzima aramutse rero yarishwe aramutse yarishwe uvuga ngo cyangwa se yarabuze cyangwa se afunzwe yaba ibyo byose byaba byamubayeho ku bufatanye zo gambani ka RNC kaba mu bantu RNC iki kintu nge mva kidashoboka ariko niba byagenze gutyo rero yaba sakirego ni kwa gundi ufata scene ukazishyira mu icupa zikarwaniramo byaba sakirego yaba ari ntuza byaba bigiye kuba ntuza kuba indi punch indi ntuza indi pitch pitch ya mbere y'igihe cyabaza singo bavagamo na bangarambi na bamusonera ibi no bya kuba Rutabana my friend after constituents after capital social na capital politique muri RNC so na byateza ikibazo gikomeye cyane muri RNC byateza ikibazo gikomeye cyane mu rugamba rwo kuvana Kagame byateza ikibazo cyane kuri ubuse nyarwanda bwana Semantre urakoze cyane urakoze gasana uravuga uti ibi bintu biramutse bibaye byo abuze burundu cyangwa se bakatubwira yuko yishwe RNC yakwirengera ibyo bintu yagiye abayoboke bayo bagiye bizeza umuryango wa Bene Rutabana ati byateza akaduruvayo byateza icikamo bice nanone muri RNC niko nanjye mbibona hanyuma none ukajya kuri ukavuga uti ndetse no mu byerekeranye na opposition abantu barwanya leta ya FPR inkotanyi yobesheje igihugu igitugu ati nabyo byaba bibaye indi ntambwe isubira inyuma ibyo koko ibyo ngibyo rero ni ibintu bigaragarira buri muntu wese ariko tutabiciye ku ruhande gasana Didas nubwo udashaka kubyerura
ngira ngo hari ibintu birimo kwigaragaza bari abantu banditse iri yabaruwa nubwo arabo mu muryango wa bene rutabana bari muri RNC no kuvuga yuko bafite nabandi wenda tutaramenya abari bo mubareki babari inyuma bavuga bati turabashyigikiye ngiye cyoko ndabashyigikiye uretse ko ntari umuyoboke wa RNC tanishyaka ndimo no kuvuga rero RNC hubwo wa mugani wawe ndabona yuko ahari ikindi gice cyongeye cyavutse tugiye kugiraza RNC eshatu ya Rudasingwa ya Kanyumba Nyamwasa niyiza yikomokaho bitewe n'iki kibazo cya Bene Rutabana ni kwitonda rero RNC mwitonde opposition yose namwe mwitonde bihe isomo opposition reka noneho rero iki kibazo nari nakigeneye buri muntu wese niba Andre Kaziga niwe wari umaze akanya kanini atavuga Andre Kaziga aba uri mu bantu Andre Kaziga aba uri mu bantu niba ntibeshye batangiye bari bari muri RNC muza uza kurivamo uvuye muri RNC mufite ishyirahamwe mwaje gushingana ba Marara hanyuma noneho niza guhinduka ishyaka we ntiwajya mu ishyaka ariko mwari mufite ishyirahamwe niko narivuga kandi rikomoka ku bantu batangiranye na RNC uyu ubona ibi bintu nkawe bifite izihe ngaruka nicyo kibazo bifite izihe ngaruka kwibura rya Rutabana cyangwa kwicwa rye bifite izihe ngaruka muri mu ishyaka rye mu mitwe mwagiye mushinga hirya no hino yaba muvuma no kuvuga za association cyangwa se mu mashyaka yandi yavuga ati uriya muntu kuri njyewe iri flotte hose ku buryo umuntu wese yashobora no kumwitabaza atarebye ngo yari muri RNC Andre Kazigaba sise yego nagira ngo musore gatoya kuva nabaho kuva nitwa je ko nigeze ngo ishyaka rya politiki daryo ryose na RNC ntayo nigeze njyamo uyu munsi ntashya bashinze mbubu ari umuryango dufite ibindi tugamije ntabwo twari tugamije objectifs z'amashyaka ariko n'abandi bavuga ko ari ihuriro n'abandi bavuga ko ari ihuriro wenda aho mutandukanye nuko bo baje kwemera ku Karubanda iyo tubivuze ngo ni ishyaka bakayemera ko ari ishyaka ariko ni ihuriro namwe uwo muryango mwashinze mwawise nyine yararemo ariko bashoraga kubyita ishyaka buriya ishyaka kubera objectif twebwe rero objectif RRM yari itandukanywe yatandukanye cyane n'iyamashyaka aho nara mu biganiro byatambutse ko Kariste Nsabimana na bagenzi be bashimuse RRM bakayijyana muri politiki ariko mu by'ukuri ntago bari abapolitisiye natwe ntitwari abapolitisiye kandi icyo byatanze barakibonye ntago twe twari dufite igifu cyo kujya gukora politiki bari dufite ibindi tugomba gukora kandi abanyarwanda kumara ntibyakunze uragira rero Rutabana kuba yabura cyangwa yakwicwa bifite izihe ngaruka ntabwo ari ntabwo ingaruka ari nkeya nk'uko wabibonye Rutabana ntabwo ari umunyarwanda usanzwe Rutabana ni umuntu wari ukunzwe n'abanyarwanda benshi kandi wumvwaga n'abanyarwanda benshi niyo yaba yapfuye yasize ubutumwa bwiza ariko genda cyahamya ko akiriho kuko ngendera ku byo umusirikare mugenzi we Rugema Kayumba yavuze ngenda cyahamya ko akiriho wenda atari muri situation nziza ariko ndacyahamya ko akiriho ariko kandi sinavuga ko bibaye turimo kuvuga si no kuvuga biramutse bibaye nanjye niyo option nari ngiyeho ndacyizera ndacyafite icyizere cy'ibyo ni nacyo twifuza wenda atari muri situation nziza abaye rero atakiriho ingaruka ni nyinshi cyane
nta nubwo mvuga muri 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 RNC RNC seniki zidome ya gatoki hose hose Rwanda mu byukuri Rutabana yavuye mu Rwanda ahungira mu Tanzania baramugara ari kumwe na Berthe nyuma rongera aragenda ajya mu Bubiligi yari yabonye nationalité ubwenegihugu yabaga mu muryango mugari wa RNC ariko yanabanaga n'abanyarwanda bose kubera ubutumwa ya uyu munsi rero bigaragara ko trace cyangwa se itinerera aho yari yagiye yashyitse mu gihugu cya Uganda igihugu cya Uganda abanyarwanda benshi bafite amateka amwe mabi abandi meza abanyarwanda benshi baturutse Uganda akaba n'abanyarwanda benshi babaga mu gihugu dufitanye amateka uriya muhungu sankara n'abajya bakuvuga ngo abo bantu ngo baturutse dufitanye urubanza abantu baturutse Uganda ni babi ndababwiza ukuri Rutabana karamuka tabonetse akaba yaraguye Uganda simbabeshya harabaho sinzi niba muzi ibyo ari kurabiza byitwa divorce ubutane itwa umuryango w'abatutsi barokotse intera hamwe mu Rwanda urako harabaho ubutane bw'uwo muryango n'abanyarwanda b'umuryango w'abatutsi baturutse Uganda iraba inzigo nago Rutabana ari umuntu usanzwe niba ari no nge najya inama y'uko hari bamwirukana kuri RNC bakamurekurira umuryango bakagenda ntagira ibintu byabasubiramo ariko niba barapaze kumuhemukira ikibazo kiraza kufuka kandi umuntu uri bubyungu Kagame ariko erega n'ubundi hari ikibazo kuko twese turavuga ngo nta basirikare bo baravuga ngo nta basirikare bafite ariko mu by'ukuri bafite ishami rya gisirikare Kigali yavuga ko bafite abasirikare bo bakavuga ko ntabo kandi abasirikare babo bakamutabana akajya Uganda abo bakayumba rugero bakajya Uganda bakajya n'ahandi hari n'abasirikare bafatiwe muri Congo batungukijwe mu cyumweru gishize mu butabera komeza igitekerezo za gutyo tubifate gutyo keretse bene gufatwa nibabyivugira ariko natwe dukomeze tubifate uko RNC yabivuze nuko hakananye niyo umuntu ageze mu majye abantu bose baramwihakana navuga rero ni iyo divorce izabaho izagira ingaruka muri societe nyarwanda cyane cyane abifuza impinduka ariko izanatanga umuyoboro nyawo uburyo abantu bagomba gukora ibintu byo kuryana ibintu byo kubeshyana ibintu byo niki se wakora muri RNC ngo Kigali ratabimenye ukibaza impamvu kuki ibintu bijya bikorwa muri RNC ngo bakoze inama Kigali kamenya konti randi y'inama n'inama ya RNC itararangira ariko ibyo ntibitangaje kuko n'ibyabaye muri ibyabaye Kigali nabyo RNC bimenya nabyo bitararangira ahubwo usanga hari ikintu cya connectivity hagati ya RNC na FPR kubera ibintu bya familiare y'abantu ba imiryango bamwe bari hano abandi none se Kazigaba ikibazo cya Rutabana Kazigaba nk'uciye mu ijambo turavuga ku kibazo cya Rutabana uraza kukigarukaho wavuga yuko RNC nkuko Gasana Didas yigeze kubibaza ati aho ntiyaba ari FPR inkotanyi yiyuburuye yaba yibeshye ntabwo nigeze mba muri RNC nabaye muri FPR umaca kubira atarava mu ngaragare uyu munsi rero sinakubwira ngo bakora gutarika ikigaragara RNC rwo hari abantu barimo bakorana na Kigali kuko ni ibintu bitumvikana uwo muri RRM ishyiri RRM twakoraga ibintu twakoze ibintu n'ubwo wenda Sankara yajya akabishyira hanze akavuga n'ibitavugwa iyo Kigali itamenya
ariko umuntu wo muri ANC afata inzira nagiye ahandi Kigali babisi kaza ariko se umuntu azakorwa gutekate muri ANC ntangi ngatugarukere kuri utabana ni gashyira kuri utabana nge ndi hano umuryango we ndavuga umudamu n'abana bashiki be bishwa be babyarabe n'abandi bose yari afite inshingano nihanganisha n'abanyarwanda bose muri rusange igihe ataraboneka yaba muzima cyangwa yarapfuye ariko ngongera gushimangira ko ari mu ishami rya RNC rya gisirikare rya RNC niryo riza wari yaba muzima niryo riza wari yaba arapfuye niryo riza wari nicyo naso ndakoze Andre Kazigaba ni ikiganiro uko byumvuta ikiganiro kidasanzwe twakoze ku muhanzi rurangiranwa Bene Rutabana ntane nubwo ari umuhanzi gusa hanyuma ni n'umwanditsi yanditse igitabo De l'enfer à l'enfer no kuvuga ngo uva mu muriro ujya mu wundi ubu ngubu ntago natinya kuvuga yuko ari mu muriro yavuye mu muriro ahunga ariko ari mu wundi niba kiriho ubuzima bwe buri mu muriro hanyuma natwe noneho turi mu muriro kuko twari twize ikintu cyazanira igihugu akamaro ariko natwe turi mu kababaro ni wa mujo turimo l'enfer à l'enfer hanyuma noneho nta nubwo ari umwanditsi gusa nabone segonde imwe hanyuma noneho uretse no kuba ari n'umwanditsi w'igitabo w'ibitabo yanditse igitabo de l'enfer à l'enfer no kuvuga mu muri uva mu muntu ujya mu wundi yerekanaga yuko mu kiganiro nzabashyirira ahagaragara nigeze gukorana nawe yamaze gusohora icyo kiganiro avuga ati navuye mu muriro bamufunze mbere y'intambara mu byitso hanyuma za kujya muri FPL inkotanyi ariko naho ntibyamuhiriye yaragiye kwicirwamo naho ngaho inkomoko y'icyo gitabo ya titre no kuvuga inyito kuvuga ngo De l'enfer à l'enfer uva mu muriro usubira mu wundi mu muriro utazima hanyuma noneho nta na agarukira aho ngaho ni n'umuhanzi akaba n'umusizi ibyo ngibyo bizagira ingaruka cyane kuri iyo ntambwe y'ubusizi y'ubuhanzi ndetse no kwandika ibitabo nk'ibyo ngibyo bitanga ubuhamya bw'umuntu yabayemo. Reka noneho mpe akanya Gasana Didas yarasabye ijambo. Gasana Didas. Urakoze cyane bwana Semana Teresis. Nagiye ngo mvuta umuturi twihuse cyambere mukanya uvuze ko ubaza mugenzi wacu Kaziga yabuze ko hari ikibazo mubaje uvuga ko nkuko Gasana yavuze yabyibaje avuga ko yibaza niba RNC atari FPL yivuguruye. Ikibazo nako rigeze nyibaza bwana Semana. Cya kabiri yiyuburuye ntago yivuguruye yiyuburuye ariko ntago kikibazo ntago rigize ngibaza ubwo iki kibazo uwo niwe wahaye umutwe w'ikiganiro twakoranye ugibaza gutyo ntago nyakibajije bwana Semana mu kiganiro ariko naho birimo gusa ariko ntago siko nabivuze bwana Semana ariko tubwire rero ahantu uhagaze wowe ubona atari FPL yiyuburuye cyangwa oya iki ni ikiganiro kindi urabona reka biracyagaragaza ko ushyigikiye FPR komeza sema urabona amagambo rega buriya amagambo arakomeye abakomeye ibyo bategeko sha buriya ijambo ry'umuntu afatira hundi eh birakomeye amagambo rye buriya amagambo uvuga baza gutekereza kabiri akanakano ashaka kwibaza yego ubu nk'ukuntu ushikajwe n'ibura rya ntuza rya Rutabana cyangwa se kuba twese dushikaje no kuba wenda tuvuga wenda yari fiancé cyangwa se yararashwe ibintu nk'ibyo ngibyo mu kanyaru rugira utanze rw'abasirikare ngo baronse bafatiwe muri Congo hari abantu biciweyo hari abantu bafatiweyo baza mu manza mu bari imbere y'ubutabera mu Rwanda hari abantu ejo bundi ngo bateye za kirigina na za Burera bamwe baricwa abandi barafatwa bigira inzu za Musanze na za Musanze numvaga ari ibintu kabisa abanyarwanda bakwiye kuba nabyo kumenya bakwiye kumva ikintu abahanga nkamwe basemana bivugaho mu bitekerezo ntabwo ndi umuhanga komeza
komeza Rwanda nicyo mubereyeho abanyamakuru sinzabageka nabyo ko wende wasagiye giye kabisa nabyo ka ubwo abihumanya ne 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 nuko bo nta muntu biri kwisonga ugaragara cyane birumvikana yuko ni ibintu bikomereye igihugu bikomereye abaturage hari n'abaturage bahapfira hari ibintu ibikorwa remezo nabyo byangirika ibyo byose tugomba kubicukumbura nibyo ariko uyu nguyu ndeka mbahe confidence nuko ari umuntu tuziranye kandi uzwi muri societe nyarwanda ntago rero nabica ku ruhande niyo mpamvu rwose namugeneye kino kiganiro ngo turimo gutabaza turimo kumutabariza nabo ngabo bamusanze n'ahandi hose ndabatabariza ariko rwose banyihanganiye ntago ari ukuvangura reka noneho duhi ijambo uhubwa Miyeri Nkuriza nawe agiye cyatubwira dusoze ino ngingo hanyuma noneho tujye ku ngingo ya kabiri nayo tuze kuyivugaho ibyerekeranye na radio yafunzwe n'umu wayishinze w'umupasteri bataye muri yombi Amiyeri Nkuriza iki kibazo urumva yuko cyateje impagarara na hagati yacu muri groupe ko twese biraduhangayikishije ni byiza ako harimo ikintu cyo kuvuga ngo harimo bamwe bishishikaje cyane harimo n'abandi bavuga bati wenda dushyire hagati tugumize dutegereze tugire gute Amiyeri Nkuriza wowe ndashaka kugaruka kuri cya kibazo ibura rya Bene Rutabona bifite izihe ngaruka kwishaka ku banyarwanda n'uwo handi wenda twari tumuteze amakiriro urakoze nanone bwana Tarsis Semana ingaruka wenda mbere yuko nzigeraho ndagira ngo mbanze nzisasire gatoya ubwo muri 2010 afandika yumba yahungaga yateranije abantu benshi ntabwo ari kubateranya umuramba barano ni ikinyarwanda yahuje abantu benshi abagezaho igitekerezo cyo gushinga RNC abahutu n'abatutsi abari mu mashyaka ndibuka harimwe ba Rusesabagina harimwe n'abatwagira mungu amoko yose ntabwo yavuga ntabwo yashakaga kuvuga ishyaka yashakaga ko bahurira bose mu kintu cyitwa ihuriro nyarwanda icyari gitekerezo cyiza ihuriro nyarwanda abantu bagahura bakaganira noneho bakareba n'ukuntu bahirika buri butegetsi bwa Kagame afite ndashaka kwerekana ko Kayumba Hunga yari afite ikintu kimeze nk'umujinya cyo icyo kugira ngo ahuze abantu birukane umuntu son compagnon de lutte ryo bwo bamwita ni ukuvuga umusangira ngendo w'urugamba umusangira ngendo bon ubwo rero abantu bari ari mu mashyaka cyane cyane yari asanzweho za FDA inkingi y'amashyaka y'abahutu reka tuyavuge mu magambo yayo yabyo bayobotse Kayumba kuko bakekaga ko hari icyo abazaniye gishyashya rya soko rya politiki bakekaga ko nk'umuntu wakoranye na Kagame imyaka myinshi bafashe igihugu bari kumwe noneho abahutu bari mu mashyaka atandukanye baravuga ati Kagame mu Kayumba hunze kuba dupropose kugira ngo tujye dufatanye uriya muntu afite imbaraga ashobora kuba afite ni nk'uko Rwigema yavugaga ko umunsi tazaba yirukanye Habyarimana abahutu nyine burumva barahagurutse baravuga bati Kagame iyi ngiyi ni turufu shyashya ni c'est une nouvelle carte noneho baramuyobotse baramwegera bareba ukuntu bapanga ukuntu nyine bafatanya kugira ngo kuko bumvaga ariyo carte ya nyayo Kayumba nyamwasa ni turufu barabikoze byari byiza alors nyuma rero baje bose kubona ko nta kintu Kayumba azanye kigaragara ntabwo ari bose kuko haracyabarimo hafi ya bose muramba barira baje kubona ko wenda nta turufu igaragara nta nganda nta ki
cyane cyane ko Kagame nawe yamwitaga n'ikigarasha ko kigarasha gicitse n'iki byose abantu burya abantu bakura za analyse alors abatarabibonye reka tujye abatarabibonye nagira ngo tanga nk'ingero rwose tujye tuvuga ibintu dutomoye abatarabibonye harimo rusesabagina yahise abivamo twagira mungu yerekanye ko ibyo bintu bashobora kubijyamo by'ubufifiko byo bya bufuku dumwe rusesabagina we rwose ya yabivuyemo hakirikare na twagira mungu byarihuse harimo ariko na bari abantu bagiye bari kuri radio urabyuka niba ari umukwe wa Kabuga ntago ndibuka neza uravuga murayi nawe yabivuyemo nibyo yaje kubivamo hari yakushura kuba yarabonye ya fukuba ya matrufu ya bufuku bakoreramo noneho bakavuga ati no ibi ntabwo twabishobora bo iyo ni anecdote no kugira ngo abantu bamenye iyo tujye tubwira n'abana bubabyiruka bamenye ibyo bintu ayo mateka ya politike y'u Rwanda ariko ikibazo warumbajije ni ingaruka zikarika nzerekane niko mbitekereza no kuvuga ngo RNC ikinjira mu buhungiro gishingiye uri Rwanda abahutu n'abatutsi burya bararakaye bose barakaye ubutegetsi bwa FPR Inkotanyi abahutu n'abatutsi banga ubutegetsi bwa FPR Inkotanyi ibyo ngibyo uzabimpakanya nuko atabona nuko atagira amaso abahutu rero barahagurutse baravuga bati no reka dufatanye na Kayumba Nyamwasa reka tugiye muri RNC twirukane buriya butegetsi bw'i Kigali abo bahutu burya ni na benshi burayi nibo bahunze ubutegetsi bwa FPR Inkotanyi ni benshi bagiye batanga imisanzu myinshi nabo bakavuga bati no mu mashyaka yabo muri RNC mashyaka bahuriyemo burya batanga imisanzu myinshi kugira ngo barebe ukuntu n'amashyaka buryo yose ashingiye ku misanzu y'abarwanashyaka abahutu n'abatutsi alors muri RNC rero burya babantu bayobotse Kayumba muri 2010 muri 2010 hari nk'abahutu n'abatutsi hari abatanze imisanzu myinshi abo bantu baracyarimo nubwo ingaruka n'abo bantu n'abo bahutu n'abatutsi ndavuga ingaruka ya rutabana ramutsabuze abo bantu batanze imisanzu muri RNC mu abahutu n'abatutsi bazavuga ati no ibi ngibi ntabwo dushobora kubyemera kuko iyi ngiyi ni opposition ntabwo dushobora kwemera ko opposition ihindukira nanone ngo yimene inda imene umuntu winda witwa rutabana ni umuntu ukomeye rutabana naramusobanuye ubushize ikiganiro rutabana nakunze kumubona uko namubonye ni umuntu akunze kubona cyane na mbere y'intambara kuva yafungwa mu gihe bya ibibazo bya Berita afungurwa umuntu twabonanye nyuma y'intambara gatoya ni umuntu twari tuzanye mbere y'intambara ni umuntu iretu afite imitekerereze yo hejuru kuba atarumvikanye na Kayumba Nyamwasa kuba atarumvikanye na Frank Ntwari kuba yari afite imyumvire mikeya hagati y'abayobozi ba RNC harimo ikibazo cy'inzika cyo kuba bashobora kumurikida ku buryo bworoshye cyangwa bakamwikiza ku bundi buryo rutabana ni umuntu udasanzwe kuri jesi ni umuntu wagombye kujya muri politiki kubera ingaruka ni ingingo ingaruka ni uko abahutu n'abatutsi bayobotse RNC bashobora guhagarika imisanzu yabo amashyaka atunzwe n'imisanzu bakarivamo ishyaka ritunzwe n'imisanzu abahutu batanga imisanzu muri RNC abahutu abatutsi batanga imisanzu muri RNC bakavuga ati no ibi ngibi ni amacakubiri tugomba kubivamo tukareba izindi strategi twakoresha ubundi buryo bwo gukora turacyarwanya Kagame none abavuga ko bamurwanya ahubwo niwe batangiye gusubiranamo ntabwo abantu abarwanashyaka ntabwo ari ibicucu ntabwo ari ibigoryi ni ukuvuga ngo ingaruka nizo zirakomeye bashobora kuzibaho bakavuga ati ntabwo dushaka kongera kuyoboka iri shyaka kuko aho kugira ngo byitwe opposition ahubwo nta zindi
nizo nyizo mbagarukiye gato nko muri ntuza se mu bantu bafatanyije impuza amashyaka P5 nubwo atari P4 nuko uvuga amashyaka ne ntago ntaganda arimo nge ntago ni P5 ngaruka zishora kubamo amiyeri nkuriza urakoze none kugiye kibazo P5 P4 uko ni P4 nibyo uko ntaganda yavuyemo burya bari abahungu bagiye muri P5 P4 bose bakunda gutabara bose uretse RNC ya mugambaniye ngo bamwice cyangwa bamugambandira ukundi burya bose bakunda gutabana nta muntu udakunda rutabana rwose ne bari abahungu bose ndabazi aho bari muri P5 P4 nabo bashobora kuvuga ati no ibingi bitubivuyemo niba mutangiye gusenyuka niba mutangiye gusubiranamo to gushobora guprovoka ibintu byo gusenyuka iyo P5 ntabwo twivuza ko bisenyuka ariko niba bashaka ko bidasenyuka ni ngombwa kuberekana rutabana haherere tukira aho ngareka nkubaza ikibazo kuko hari ibintu byinshi byagiye bigaragara muri iyi minsi hari n'abantu ndetse harimo Adeline Rwigara bishoboka yuko ngo yitwariye Ingabire akamubaza ati ufatanyije nabo bantu bo muri RNC tubwiraho umuntu wacari icyo bintu amiyeri nkuriza byo ntago bishobora gukurura inzangano cyangwa se urabona Vitwari Ingabire yavugaga rumwe rwose na Diane Rwigara akavuga rumwe na Adeline kuko bahujwe n'akababaro hanyuma nyuma yaho byagiye bigaragara ko ari abantu bafatanyije Vitwari Ingabire adasubije nk'ibyo bibazo ntago bishobora gutuma bavuga bati urakorana n'abagambanyi baduhekuye urakoze Tarsis icyo kibazo ni cyiza cyane kuko ntekereza ko Victoire Ingabire kuba Adeline Rwigara yaramubajije ati musaza wanjye ari hehe ntekereza ko byari nko kwiyerurutsa kuko Adeline nawe yari azi neza ko Ingabire adashobora kumenya aho rutabona aherereye ntabwo ashobora kuhamenya nubwo yakekaga ko Ingabire ari kumwe na P5 Ingabire ni umuntu afunguwe ejo bundi P5 yarubatswe atazi n'ukuntu yubatswe ni ibintu bamutuhejeje abantu bo muri FD Nkingi baravuga bati twebwe twagiye muri platforme turi turaya amashyaka atanu na kubutu ubunani ariko Ingabire nawe yabyakiriye gutyo yumvise ko iyo platforme hari icyo yaba ajya muri cya Kigali cya Jerome na yinjiye mu Kigali cy'abateruzi b'ibibindi atazi ibyo nawe n'umutezi w'ikibindi nawe n'umutezi b'ibibindi ni umugaragu ni umucakara w'amashyaka nyine atazi uko yubatswe uko amashyaka komeza rero noneho jya mu noneho rero kubaza Adeline kuba yarabajije Ingabire uko bya uko aho utabana herereye nawe Adeline uko muzi ndamuzi cyane ntabwo arinjije ku buryo ikibazo yarakibajije kubera ko ni muri cadre na administratifu nibyo Ingabire okay ari muri P5 reka mubaze reka mfe kumubaza niyerurutse ariko mu by'ukuri ikibazo yari kukibaza RNC ariko yanze kuyibaza kuko amatelefone barayumviriza i Kigali inkotanyi zirayumviriza yari azi neza ko Rutabana musaza we afite ubutumwa bwa RNC niwe yagombaga kubaza ariko yanze kwiteranya kugira ngo batamusubiza muri gereza kugira ngo bazashinga amatwi zo muri FPR zitumva ko yongeye kuvugana na RNC kugira ngo wenda aba yokongera gutebya asigaranye ibyo zashenye ni iki uduke yari asigaranye none twe ngo badutware Ingabire mu by'ukuri nawe nta gisubizo yigezamo kuko ntacyo afite kuko ntacyo yari kubona abantu baburishije Rutabana nawe muri RNC Ingabire ntabwo ari muri RNC ari muri P5 nayo atazi ibyo ari byo muri ibyo bintu ngo n'abahunga bishoboke yuko bamubaza ibyo bibazo nawe akarya indimi bo ibyo abahunga ntabwo mbizi ariko erega bo bariya bose ni abantu bitwa ngo bari muri P5 na abacakara ni ibintu utamenye ibyo ari erega buri ishyaka rigomba gukora ukwaryo ishyaka rya opozisiyo rikora ukwaryo noneho rikarukurita abayoboke baryo
n'abandi bakora ukwita bayo kibabi bapfa kumvikana kuri kuri ringe editorial y'ibyo bashaka gukora ringe politique babo twese turimo gukurwanya ubutegetsi bwa FPT turashaka kuyikuraho na panese sero makabandirega banafatanya gufatanya se bimaze iki gufatanya cyane cyane kuba bataruje na ideology icyangombwa no kuba bose bavuga batwe turatareza umugozi umwe turarwanya ubutegetsi bwa FPT reka dore dufite abarwanashyaka bacu nibariya dufite notre idéologie ariko twese icyo duhuriyeho ni ukwirukana ubutegetsi bw'ikigali bwadutejeje umutwe na patrisirimo ko abantu bagomba kuvanga amashyaka ibyo ngibyo ni ikintu gikomeye ishaka kukumvisha ntabwo ndi umunyapolitiki niko mbibona tuzagira unyitwara na amashyaka n'iki byose ariko rwose kuri kiriya kibazo warumbajije cya Rutabana niyo tematike y'ikiganiro ibura rye ingaruka zirahari nuko P5 yasenyuka ndetse akanasenyuka n'abayoboke batangaga imisanzu n'abahutu n'abatutsi batangaga imisanzu hose muri RNC kuko RNC yabujije ibitangaza icyo gihe rero niba Rutabana atabonetse harimo risque ikomeye bifuko RNC uriya muntu witwa Rutabana bamwerekana aho aherereye urakoze tarisisi Rakoza Amiyeri Nkuriza rero ni ikiganiro kidasanzwe uko byumvuye ubute ndakeka yuko dushoje cyo cyambere cyerekeranye na ibura rya Bene Rutabana umuhanzi akaba n'umwanditsi w'ibitabo yanditse igitabo De l'enfer à l'enfer no kuvuga ngo kuva mu murira utazima ujya mu wundi na hangaha twumva yuko ubuzima bwe buri mu muriro utazima nyine ariko su ubuzima bwe gusa n'abanyarwanda muri rusange inyungu zacu ziri mu muriro utazima twavuye mu muriro none turacyawurimo bizahereza he tugumya muri uwo muriro hanyuma none hakaba ari n'umuhanzi rurangiranwa n'umusizi akaba yarateje muzika nyarwanda n'umuco nyarwanda imbere bifite izihe ngaruka none ku muco nyarwanda tuzashaka abantu bazi bya muzika batubwire nibyo by'ubuhanzi ese bizagira ingaruka kuri ubwo buhanzi nyarwanda kuri uwo muco nyarwanda kuri muzika nyarwanda naho ngaho twaba dushojeje kino gice nibutsa yuko twashatse no kuvugana n'umuryango we hari umwe mu banditsiri yabaruwa bayandikira RNC nashobora kuvugana nawe arambwira atari ko umbabarire ntago ndi mu bantu bashinzwe ibyerekeranye no kuvugana n'itangazamakuru ati ntumvuge amazina atari ko ushobora kuvuga ubutumwa bwanjye avuga ati biratangaje kugeza ubu ngubu turi mu gihe yahiro ati ibintu byose ubu ngubu ni nko gutega amaso ahantu tutizeye atari ko tuzakoresha ubushobozi bwose abantu bafitemo uruhare bazabiryozwe hanyuma noneho arambwira ati abantu bashinzwe kuvugana n'itangazamakuru ati mu rwego rw'icyongereza ni umuntu witwa Ndwaniye Simeone hanyuma noneho na Tabita Rwiza abo ngabo nibo bashinzwe kuvugana n'itangazamakuru arambwira ati andyakara ati uzabashake niba ujyuvuga icyongereza ati abo ngabo nibo bazagira icyo bakubwira ariko mu rugerekeranye n'ururimi rw'ikinyarwanda wambajijemo ati n'igifaransa ati mushobora kwitabaza Diane Rutabana no kuvuga umufasha wa Diane Rutabana nagerageje rero no gushakisha umufasha wa Rutabana ariko kubera ibihe bidasanzwe nyine ntago yashoboye kuboneka ariko turizera yuko tuzavugana nawe kandi yatwemereye njye navuganye nawe ku giti cyanjye yatwemereye yuko azadutangariza noneho aho ibintu bigeze Oh.
nako karirizo rero kabene rutabana katwibutsa amajwi yemeza katwibutsa ibitekerezo bye katwibutsa uko aducyamura uko atugira inama reka noneho tusesengure mu Rwanda rwishe yankarora cyayirimo itaganzamakuru ndakibasiwe nyuma yuko bafunga Amazing Grace ubuntu butangaje radio Kasenta Muhanga yakoragaho yarabere umuyobozi noneho umupasteri ufite ubwene igihugu bw'Amerika nawe yatawe muri yombi ese yaba yatawe muri yombi kubera Kasenta Muhanga yaba yatawe muri yombi kubera iyo radio yari nubundi yari maze iminsi yarafunzwe ese yaba yatawe muri yombi kubera idini kuko afite n'idini yashinze muri kiriya gihugu reka mbanze mbaze Kazigaba ndare niba yakurikiriye neza ibyerekeranye n'uyu mupasteri numva icyabitekerezaho mu rwego rw'amategeko mu rwego rwa sosiyete nyarwanda umunyamahanga nk'uriya iyo bataye mu mutaye muri yombi bisobanurwa gute hifashishwa izi nzego Kazigaba ndare wakurikiye ayo makuru tugezeho muri aka kanya yuko umuyobozi wa radio ubuntu butangaje akaba n'umupasiteri yatawe muri yombi urakoze Tarisise amakuru nayumvise ndabonye n'ibintu byinshi byanditsweho ko yaragiye gukorera inama hari i Remera ariko ugasanga agomba gukorera inama ze kandi yarishyuye abanyamakuru bari bamutegereje yatangiye kubaha amatangazo kuri site ziramutwara kuko ngo nayo yagomba kuyita uyu munsi mbese yahuye na kaga ariko mu by'ukuri akaba icyo yashaka kubwira bagenzi be b'abanyamakuru yashaka kubamenyesha ko agiye kwimurira imirimo ye mu gihugu cya Uganda ubu rero baherutse ubwo bamutwaye bamwambitse abapingu baramutwara ubyari byose ubwo wenda niba batamurekuye aracyari mu maboko ya polisi ikigaragara rero uriya muzungu uriya mupasiteri w'umunyamerika radiyo ye yakoreraga mu nzu yo kwa Ndamage abazi Kigali ya mbere ya 94 n'umanutse ahari gare ukamanuka hagati ya sitasiyo umanuka usa nk'ujya aho bitaga mu rutoki kwa Ndamage kuri etabisoma Ndamage muri etaje ya mbere rwose hejuru yaho Ndamage musomo yari afite iduka ry'imyenda icyo gihe rero iyo radiyo ikora yakorwagaho n'umunyamakuru witwa Ntamuhanga ajyaga acaho ibiganiro byinshi by'iyobokabana ibiganiro by'abana ariko aho Ntamuhanga kasi ahungiye iyo radiyo yagize ibibazo atari kubera ko atari radiyo nk'izindi cyahita ikora ibyo itakoraga ahubwo yagize ibibazo bifitanye isano n'itoroka rya Ntamuhanga buriya nuko ari umunyamahanga ukomoka wenda no mu gihugu kizwi gikomeye nk'Amerika ariko iyo aba radiyo y'umuntu w'umunyarwanda ntekereza ko aba atagihumeka ubumuka wabatse ifungwa ry'iriya radiyo waritandukanya na Kasiyani ntabwo ushobora kubitandukanya kubera iki nuko ikiganiro bitirira ko cyatumye bayifunga cyatumye bayurira bakayifunga nta gitangaza kirimo n'icyacitse n'ikiganiro nk'ibindi umupasiteri yagiyeho ngo asebye abagore ariko nta wagiyeho ngo amuvuguruze cyangwa saba umupasiteri kuvuguruza ibyo yavuze yewe nta n'uwigeze ajya mu rukiko kumurega bose umupasiteri w'umunyarwanda ahubwo bafashe ya radiyo abariyo baba bati turakubonye reka tuvuge ko wasebeje abagore wasuzuguye abagore kwibaza nabo bagore yasuzuguye abari ukababura mbese niba abagore bo mu Rwanda basuzugurwa ubundi se bareke gusuzugurwa mute ko umuntu uko asuzugurwa n'umutunze umuntu asuzugurwa n'umunyamakuru wafuze buriya ngo nujugunya wenda umuntu yibarira kubivuga ariko mu by'ukuri
bigaragara ko ibyo umupasiteri yari arimo avuga bo bumvaga arimo abakandika ibyimba burya FPR itinya ukuri abagore baba muri FPR umupasiteri yaravuze akumva ari bavuga bakumva nibo barimo niyo mpamvu bahise bazamukira hejuru bamutera hejuru reka turebe iby'uyu mupasiteri rero uyu wari ukuriye n'iyi radiyo ubuntu butangaje bisobanuye iki mu mategeko ese uburyo yafashwe nuko mu Rwanda ntibakurikiza amategeko mu mategeko agenga abanyamahanga wewe wize iby'amategeko gasanzwe udasashobora kukunganira cyangwa mukagira icyo mutubwira mwese biriya kumufata nta kintu nta nteguza yabanje kugira ntago ari uguhohotera uburenganzira bw'abanyamahanga bishobora kuzagira izihe ngaruka mu mibanire y'ibihugu n'ibindi no guhohotera ikiremwamuntu bisanzwe kuko bamuhaye convocation yo kubita uyu munsi bihura n'isaha yagomba gukoreraho gukorera ikiganiro iyo convocation yari itaramugeraho ariko wenda tuvuge ko yanamugezeho iyo baguhaye convocation ya mbere ntiwitabe baguhe ya kabiri ni ngombwa tegeka biteganya ariko bigaragara ko batashatse kugira ngo bakore ibyo ahubwo bashakaga kugira ngo adakoreshe icyo kiganiro ari nayo mpamvu agiye kumufata bavuga ngo araho atagombaga kuba kandi ntibamubujije kugikorera ahubwo bamuhaye convocation yo kugira ngo abitabe ku isaha ihuye niyo agomba kugikoresha ntabwo bivugwa ko bamubujije gukoresha ikiganiro bivuga rero ngo we yari yahisemo gukoresha ikiganiro cye akazabitaba kuri convocation ya kabiri biremewe ikindi banze guproroga pasiporo ye iminsi yari itarashe ariko banze guproroga pasiporo ye ari nayo mpamvu yashakaga kwimuka ari mu nzira z'ukuri ariko icyo batashakaga ni uko abonana na bagenzi be ngo agire ikintu abatangaze ibyabaye rero mu kurengera bamufashe mu buryo bunyuranyije n'amategeko nta kosa yarakoze baramutse batamushaka bagira personne non grata urukiko rugafata icyemezo rukamwirukana akagenda ariko kuba yari yahawe convocation gusa bakajya no kumutegera kuri gahunda ze yari yifitiye kandi batamubujije gukora ni ukurengera ni ukwica amategeko nkana ariko hari uwo mutwe biramenyere hanyuma tukiri aho ngaho andere kaziga mu mbabare gatoya nkuce mu ijambo ni uku iyo convocation ibyo bita ni uguhamagazwa uko guhamagazwa yabihawe na RIB kandi inyandiko dufite nu yasohotse uyu munsi ku itariki ya karindwi dukora kino kiganiro ni ukuvuga yuko yari afite mu mategeko hari iminsi iteganywa niyo bamuhaye ngo witabe ntago bayandika uwo munsi ngo bahite uhita witaba ubundi byanze bikubite baguha amasaha 24 ni ukuvuga ngo yarataragira rero ariko kubwira ngo ndi hano ngwino nyitabe ni amategeko nyine ya Kigali ni ibisanzwe rero nta gitangaza kirimo gusa bishobora kuzagira kubeza kugira ingaruka itangazamakuru ryo mu Rwanda ariko simbona ko bizagira ingaruka mu mibanire y'ibihugu byombi kuko Amerika ifite inyungu nyinshi cyane izemera uriya muntu wabo ni ukuvuga imusakrifiye ivuga ati turenye ibinyungu z'igihugu uriya muntu ntacyo ari cyo kuri twebwe ntabwo benda kumufunga bare mwirukana akagenda Uganda nk'uko bakoze rero ndasede bari bamufunze nubwo bamufunguye ari cyabaye nuriya rero nibenda kumufunga icyo bashaka ngo nisabotage kumusabota bamuzi inama ubundi igihe cye kigere igihe cyo kuba mu Rwanda agende nusaba amafunga usigaranye umunota umwe rero kugira ngo duhe ijambo Gasana Didas yaramaze akanya nawe atagira ikintu avuga icyo nakubwira ni uko kuva na mahanga yaturuka akava muri kino gihugu iriya radiyo nta mwanya yari igihe afite ni ukuvuga rero ngo yazize nta muhanga nyine ntabwo yazize kuba yaravuze abagore kuko abagore se hari igihe batavugwa n'abagabo baravuga gusa abagore barabashimbuye urakoze Andre Kazigabo murakoze namwe mwese mudutega amatwi muri iki kiganiro uko mbyumva ute ni ikiganiro kidasanzwe uko mbyumva ute tuzacyaganira kuri izo ngingo ebyiri tugeze ku ngingo noneho yihagarikwa rya radiyo ubuntu butangaje Gasana Didas
wowe mu ndorerwamo y'umuntu wabaye umunyamakuru ngo ura mu nyamategeko urivuze kunganya akazi gaba niba haraho umva atagejeje nk'umuntu wabaye umunyamakuru muri kirya gihugu umuntu ukurikirana kwitabaza umuntu wo mu mategeko tushora kwitabaza mu itangazamakuru biriya bintu ubona bifite izihe ngaruka ku byerekeranye n'ubwisanzure mu bitekerezo butari mu Rwanda hanyuma noneho ibihugu bivuga yuko biharanira ubwisanzure mu bitekerezo urabona bifite izihe ngaruka mu byerekeranye no kwagura amarembo nyine bavuga bati twazanye kugira ngo tubafashe guteza imbere ubwisanzure mu bitekerezo none mufunze amaradiyo yacu icyo ni ikibazo cya mbere ikibazo cya kabiri nzi yuko n'ibyerekeranye n'imyemerere nabyo ujye ubisesengura cyane bifite izihe ngaruka mu byerekeranye n'amatorero kuko uriya muntu wari washinze iriya radiyo afite n'imyemerere afite na kiliziya kandi nayo yari yarafunzwe afite rusengero rwari rwarafunzwe bifite izihe ngaruka muri izo nzego ebyiri Gasana Didasi urakoze cyane bwana Semana nanashimira abagenzi banjye Amir Nkuriza na Kazigabandire itegereza batigeje byiza ngira ngo iki kibazo mu gihe cy'uko icyo gufatwa ryanoza rya Pastor Greg Scoof kibivuze ntuza kuri muri droit d'expression cyangwa se n'icyo bivuze na mu droit de mu burenganzira ku madini n'icyo byose ngira ngo wenda umuntu abanze nanjye ko umuntu yamaze gusasira uko byatangiye namunyemereye yego afite nk'uko kazi kabivuze avuze ko ngo uyu pastor yari afite ikiganiro n'abanyamakuru Remera ngira ngo niba kare nabajije umuntu mu Rwanda arambwira ngo yari afite ikiganiro ngo ahantu bita kuri frontline ngo nakabari bita frontline cyangwa se hotel bimeze gutyo hafi ya stade noneho ngo aje mu kiganiro ngo ubuyobozi bwa hantu bwo kuri ikiganiro bumusaba urushya rwatanze n'ubuyobozi kugira ngo akoreshe iyo conference hanyuma ngo abasanga atarafite noneho ngo icyo yakoze ngo yagiye mu muhanda hagati muhanda ngo noneho atangira kwa addressinga doka atangira kubwira itangazamakuru hanyuma ibyo nibyo convocation mvuga nyine ntago sinayibonye sinago nayibonye ngenda rifite iryo tangazo ndarifite rya Ribu bivuga ko rivuga yuko yagombaga kwitaba kuri ibyo biro byashyizweho umukono uyu munsi ku itariki ya 7 tangape urabizi Gasana Didasi mu byerekeranye n'imiyoborere n'iki byose bandika itangazo uwabonye n'irya bya bindi twasesenguraga bya bacondo bya baki byose bandika ngo ku itariki bo banditse ku itariki ya 2 ko byasohotse uyu munsi hanyuma abandi nabo banditse ku itariki ya 7 z'uku kwezi kwa Ribu yavuga ko Pastor Greg Scoof yagomba kuza kuri Ribu ryari wakwitonda gato nabigushakira kubera ko biradufasha erega abanyarwanda tubwira ibintu tubizi cyangwa se abantu babizi ariko kugira ngo umunyarwanda yumve icyo kuvuga ni byiza ko abantu bamuha bagona information mbona ubagira ariko bikwiye bwana Semana mu gihe urimo kundebera rero bwana Semana mu gihe urimo kuturebera icyo yitangaza yari buri vuga niba munyumvanye nakomeza yego komeza Gasana Didasi nitabaje umuntu Amir Nkuriza kuko nawe ararifite imbere ye kugira ngo atubwire iryo tangazo ariko ni ry'uyu munsi ku itariki ya 7 nuko byasohotse icyo shaka kumenya yagomba kwitaba ryari iri buryari kuko urabona niba mwasomye uze gusoma niba mwasomye inkuru ya sohotse muri The New Times ikinyamakuru cya leta kivuga nyine ko ifatwa rye ntuza umuvugizi wa Ribu Modeste Mbabazi yavuze ko bamufatiye
mumuhanda donc wamfate kubera ko arimo gutanga ikintu n'abanyamakuru ku muhanda hagati nyuma yaho frontline imwangiye yuko imwangiye gutanga imwangiye donc uburenganzira bwo kugira ngo yicare aho ngaho aho yagira n'abanyamakuru kandi amudeste yavuze ko bamufatiye bamufashe bashingiye ku ngingo ya 1995 itegeko nyine ry'u Rwanda rireba ntuza rireba ibyaha rusange n'ibihano rusange. Impamvu rero njye mbashaka kujya musobanurira ibintu abantu babyumve nuko ibyo byahoze ni ibihe birabujije ushobora gutanga ikiganiro mu ruhame. Iki ni cyose cyiza bwa Semana ngiye no byagira ngo kubimenya donc iryo tegeko rero iryo tegeko donc itegeko nimero 38 agakwego niba gakoni sinzi ukuntu byita a stroke mu cyongereza nimero 38 agakwego 2018 kuwa 30 ukwezi kwa 8 2018 donc ni gazette officielle numero speciale itegeko kugira ngo sinzi ukuntu kwa 9 2018 iyo ngiye ya 2025 rero ivuga ko mu mbabare nyifite cyo nyifite mu gifaransa uri dusanurire iyo kingo rero umuyobozi wa RIB avuga ko ari bafatiyeho bwana Greg Scoof pasteur ivuga ngo toute personne qui tient une manifestation ou une réunion de façon illégale ou qui tient une manifestation sur le lieu public sans autorisation préalable comme une infraction. Reka nsemurire abantu gasana didasumaje kutusomera mu gifaransa no kuvuga ngo umuntu wese ukoresheje ibiganiro mbwirwa ruhame ahantu hari hose cyangwa imyigaragambyo ngo abakoze icyaha gihanwa n'amategeko iyo abikoze atabifite uburenganzira butangwa n'inzego zibishinzwe. Exactement. Noneho rero amategeko rero asobanurate rero urumva ntabwo guregeremo kwigaragambya icyo kivanemo ubwo turanaho turakunyaho kabiri kuvuga ngo ni inama rusange icyo rero itegeko ry'u Rwanda iyo de 75 2025 ivuga ukuntu asobanura inama rusange yavuga ko une réunion publique est l'assemblement ouvert au public ou auquel celui-ci est invité. Donc nuvuga ngo ni kirafashe ikiganiro kindusha donc nuvuga ngo niho kuvuga ngo wenda ngo ni inama ikoresheje ku mugaragaro donc ni inama rubanda rwemerewe kuzamo urumva cyangwa se rwatumiwe. Rero ngo RIB icyo RIB yakoze ngo ivuga ko mukoze ku muhanda sibyo nzimo kwibaza ko rahangana ikintu kiri rero reka rero tugusomere Amiyeri Nkuriza amaje gucukumbura iryo tangazo bashyize ku karubanda akubwire ni itangazo atubwire na nimero yaryo Amiyeri Nkuriza atubwire ni ibikubiyemo muri rusange ryanditse mu cyongereza gusa. Urakoze gasana didase ku kutugezaho iyo ngingo z'amategeko. Itangazo ry'uyu munyamakuru wa Amazing Grace yerekana ko tubwire nimero yaryo imbere ya mbere ni nimero ya mbere ryo riramuhamagara ngo akurikiweho article ya mbere DRC c'est quoi sizi byari byo niba ari ibiki nimero 12 70 ntabwo bigaragara neza ariko rero mu ncamake nuko umunsi yari kwitabiraho ntawe uhari ni itangazo ryanditse uyu munsi ku itariki ya 7 kwagomba kwitaba gusa ariko ntibamuhita kwitabiraho ikibazo cyawe cyari kumenya itariki agomba kwitabiraho ariko ntaho bigaragara ko itariki yagomba kwitabiraho itangazo bigaragara ko yanditswe uyu munsi ku itariki ya 7 z'ukwa 10 watubwira warishyizeho umukono niba agaragara warishyizeho umukono ntagaragara neza yitwa hariho kashe Dan of Investigator
byakozwe ikubagaho kugira ngo barebe ukuntu berekana yuko yari yatumijwe niko twabivuga ndibaze mugenzi wanjye kaziga amategeko n'umugenzi wanjye mu mategeko arabizi n'ubwo gitrand friend nibaye ibonye vurema nabaze kutubwira ko yabibonye ko ibyo byose kirego anyway reka rero naho subize ikibazo warumbaje bwana semana uvuga uti bivuze kirero pe nuza muri muri droit d'expression donc bari nganze gukusanzura amategeko n'ibyo byose n'ari kuvuga na ya media tujyanye neza nkuko mugenzi kaza yavuze ati ati byaturutse kuri yakigano cyo bushize nyine cyabaye bushize mwaka ushize cyuriya umupadiri avuga ngo bavuze ko uriya umupasiteri ntabwo ari umupadiri n'umupasiteri buriya biratandukana buriya biratandukana padiri na pasiteri urakoze cyane azaneza arazira rivizi muri teoloji biratandukanye icyo gihe rero muribuka niba mwibuka neza nshutizanye n'abanyarwanda batwumva baribuka neza ko icyo gihe ntuza rura yandikiye uriya muyobozi ndibuka neza yari ntuze yari asane kuramba asane kuramba asane kuramba yandikiye ntuza uriya mu pastor Grefe Grefe aramubwira ati twebwe tumaze kuvana tumaze revocation dukuyeho uburenganzira bwawe kugira ngo yagiye ikore kubera ko hari ibintu tubahirije no actually bari basabye umwaka ushize actually bari basabye ko hari ibintu Grefe agomba kuza gukora kugira ngo akomeze gukora ngo gusaba imbabazi bari basabye yuko agomba kwicuza agasaba imbabazi kugira ngo bamureke ayongera akomeza ntiyabikora gusaba imbabazi gusa bamahaye n'igihano bamaze ukwezi kumwe konyine bamusaba gusaba imbabazi no gushyira amande ya miliyoni ebyiri babyuka kuri ikibazo kandi kuri icyo gihe cyane rwose vurema hanyuma noneho nyuma umuntu arakimara yakoze ibintu nk'ibyo yaje gusaba imbabazi avuga ko by'umupadiri yavuze atari umupasiteri yavuze atari yabivuze hanyuma avuga ko kandi nta kibazo abonamo amara ntiyayatanga ibintu nk'ibyo ngibyo noneho baza kugira gute kuyirivokinga burundu noneho ajya mu nkiko so uyu munsi rero yagombaga gutanga ibiganiro agaragaza ibintu bigize nawe the problem rero icyo bivuze rero nsubize ikibazo cyawe icyo bivuze muri droit d'expression na droit de media icyo bivuze ni ukuvuga ngo tubaza kumenya ngo SK icyo uriya mupasiteri harya ni umupasiteri cyangwa umupadiri bavuze ko ni umupasiteri ntabwo ari padiri pasiteri icyo umupasiteri rero yavuze by'abagore umwe kubanza kumenya SK iyo ni expression iri proteje ubye upa niba ngomba kumenya aho ishingiro ry'ikibazo ni amagambo yavuzwe n'uriya mupasiteri Edras Gasana ngewe ntabwo nsanga ko amagambo uriya mupasiteri yavuze ari the whole ya protection ya ntuzo ya droit d'expression twibukiranye neza abanyamakuru twese ngira ngo ngirimo ariko umwe muri abanyamakuru ariko noneho twibukiranye neza ko droit d'expression ntabwo ari absolue
hari ibintu bizitira vrema rwose byo byumvikana ariko nta jambo na rimwe ura pasteri yavuze mbona ko iwaranting donc mbona ko rura cyangwa se rwanda rwanda yahere ivuga ko atari speech iri protégé atari expression iri protégé hari ingingo abantu bareberaho baheraho bavuga bati ino expression speech irenze limitation irenze ibyo twemerere ibyo dot expression yemerera ibyo ahango ntago nyago mbibona ngiye kubikugiramo twafata umwanya muremure wenda ushaka ko atari ngombwa ariko agize umuntu uvuga ati ati speech and pastry yari iri the hall ya production dot expression iri mu tegeko cy'u Rwanda ndetse iyi masezerano mpuzamahanga urwanda rwashyizeho umukono hari ba convention internationale yanuza ya droit civil politique cyangwa se harimo nantuza na African Charter ira Charter africaine ya droit yanuza ya droit ntago mbibonamo ngiyewe aho ngaho urwanda rwarengereye cyo bivuze n'ikinyo kirero uvuga urwanda iyi ni pattern ya gahunda isanzwe irate urwanda yo kugira ngo inige abantu kwinigura kuvuga ibyo tekereza donc kugira ngo iba donc kugira ngo urwanda aho mwijima amakuru ashyirwa abanyarwanda abarayo leta yahaye umugisha bwa Semana ariko yego gasana didas ariko ku ngingo ya kabiri ibyerekeranye n'amadini ako ariyo nige kugira nubundi komeza ibyo madini none nige gushinga mu Rwanda nimwe mushaka nyibona zibabwira ryemerera umuntu donc ku expressing ya kujya mu madini ashaka nta gato nta kirwa ni republika abantu byo madini bireme n'icyo byose ariko rero umenye ko leta y'u Rwanda ishaka gukontrola aspeyere yose imero y'igihugu cy'u Rwanda sena aroma senete inteko y'amategeko sosiyete sivile ndetse n'ingo z'abantu rwose kazikontrola da urumva so ntibyagaze rero kuba leta y'u Rwanda imaze kubona ko idashaka kontrola idini ry'uwo mugabo idini cyangwa se urusengero yashinze mu Rwanda nanone bavuga bati uyu atubere ikibazo kuko ntibazi iyo leta rwose ishaka kontrola ikintu kibera ahantu runaka irabisenya niko yasenye mudeheri niko yasenye museso niko yasenye riporoduro ntago yashenye umuseso yaratumenesheje twebwe biratandukanye yaratumenesheje kuko ntago twigeze tuyoboka ariko nta nyine ntago nase mudeli yarayobotse cyangwa se ripoteri yarayobotse mudeli yarayobotse Rwigema ntago yayobotse abandi bose nakubwira liste y'abayobotse bakajya muri FPR Inkotanyi nakubwira abantu bo muri Riprodor bayobotse harimo n'aba Mukabuna n'abandi bose ariko umuseso twebwe baratumenesheje Gasana Didas wenda utaba tugiye muri semantike gusa n'abagabo buze harimo n'abantu batayibutse nzi bahunze barimo rwose na Miyeri Nkuriza harimo barutihunza harimo n'abandi bantaganda birumvikana ariko abenshi barayobotse kimwe nuko mu museso nanone hariho abayobotse none se ntitwakora ibikorwa bamwe muri bo ntibarimo leta ntibakora aho ngaho utaba tugiye muri semantike niba usa n'ayobye donc biri leta ibona itagufiteho control ishaka uburyo ikuzimya byanze bikunze kandi n'agasosiyete gato cyane y'abasosiyete y'ikigugu aho ngaho ishaka uburyo ikuzimya rwose ibyo ntabangira irimo ntarushe ku ruhande ariko nanone rero urabona uyu n'umunyamerika buriya biza nk'ibya Peter Linda ninuza n'intimidasiyo kugira ngo nyine ave ku bintu ave kuri radiyo yave ku rusengero rwe ataye iwabo asubire iwabo cyangwa se agiye kurera hanze batagukontora ushaka gukora mu kiriya gihugu ntibishoboka cyane inyeshyamba niko zikura urumva inyeshyamba niko zikura bwa Semana urakoze cyane urakoze Gasana Didas urakoze n'abandire kazigabana Amiyeri Nkuriza hari ikindi kintu wongera kuri ibyo bintu by'uburenganzira bwitangaza ubwisanzwe mu itangazamakuru n'uburenganzira bw'amadini gukora mu bwisanzwe niba nta kintu wongeraho gishyashya mu byo bamaze kuvuga twasoza ikiganiro
urakoze Tarsis mfite icyo nongera kuko umwanya nuno afite hari burya ubutegetsi bwa FPL bwakizeho ikintu kitwa uburenganzira bw'itangazamakuru. Reporte sans frontières yahoraga yishyira mu majwi ivuga ko Rwanda ruri mu bihugu bibikandamiza itangazamakuru. Noneho FPL icyo giye kugira ngo isa n'ibinyomoza yakizeho uburenganzira bwo bwa radio menshi aravuka menshi koko. Ariko noneho havutse amaradiyo abogamiye ku butegetsi afite umurongo wa leta nubwo yitwa ko yigenga. Ariko noneho uriya muhungu uriya iriya radio yitwa Amazing Grace ubuntu butangaje burya jyewe nakoze muri Orenfor imyaka 5 hari umuntu witwa chef de programme nubwo ngo hari umuntu ushinga radio ari uriya munyamerika ariko yashyizeho umuntu ukora ibiganiro mu Kinyarwanda yitwa Ntamuhanga utegura gahunda akazishyira mu bikorwa. Ni radio yari ishingiye ku madini yo guha ijambo abanyamadini bose. Ntamuhanga rero we yashatse kukwerekana umurongo w'itangazamakuru wa nyawo awuha umurongo w'abanyamadini bafite uburenganzira bwo kwisanzura uko bashaka abanyamadini bose barisanzuraga kuri ya radio bakavuga icyo batekereza. Noneho haza uriya mudivantiste ashyira mu majwi abagore abagore b'umuntu ishinga amategeko uretse ko tari nacyo yazize. Nuko Ntamuhanga yahitishaga ibiganiro byinshi bikomeye yavuga ngo hari bagakoti bari hano inyuma barimo ku abagakoti nibamaneko babaga bari inyuma bashaka ku ubundi akanyura mu bagashaka kumufata ubundi akanyura munsi yo kwanda amajya akirukanga bakamwirukaho ubundi akabacika kongera akagaruka. Ni ukuvuga uriya munyamerika we yari yibeshya akeka ko niba ubutegetsi bwarashyizeho gahunda yo gufungura amaradiyo yigenga akeka ko ari nk'iwabo niko mbitekereza. Noneho ahurana Ntamuhanga nawe wari umaze gukora formation y'abanyamakuru yarabivuze yarabitangaje yashakaga kwerekana itangazamakuru ryigenga ku mugaragaro. Ibyo ngibyo ntabwo byamuhiriye kuba rero FPL yamufashe uriya muhungu ni continuity ya Ntamuhanga. Ni ukuvuga ngo batinga itangazamakuru baravuga bati uyu muntu yatumije itangazamakuru ngo aribwire iki radio nibyo bari barihagaritse ku mpamvu zidasobanutse. Ubwo rero umunyamakuru uriya muhungu w'umunyamerika avuga ati reka noneho mbwire abanyamakuru ko muzikuru yanagiye no mu nkiko. Inkiko ntacyo ngira ngo ntacyo zatanze kuko inkiko zikontrolwa na leta n'iki nta bucamaza nta butabera buri mu gihugu. Wero yabonye uyumurambi aravuga ati noneho reka mpagara abanyamakuru mbishyire ku karubanda byambayeho mbabwire n'impamvu ngomba guhindura lokalite ujye muri Uganda gukorerayo n'iki byose. Abanyamakuru urumva na ni ukuvuga leta ubutegetsi bwavuga ati uriya muntu agiye kubwira icyo abanyamakuru bagize ubwoba. Ubutegetsi ni ubutegetsi butinya itangazamakuru. Ubwo Pastor Bizimungu yafunguraga ishyaka muri 2001 baraduhamagaye ngo tuze gushinga kukumva imigambi y'ishyaka ubuyanja. Tugezeyo batwambuye ibyuma byose kuko Bizimungu yaramaze gukora rebellion y'ubutegetsi ya sisitemu yari arimo. Ntabwo bashakaga ko Bizimungu avuga umurongo w'ishyaka rye. Buriya ni ubutegetsi bugira ubwoba bw'itangazamakuru nubwo buvuga ko bwa liberalije itangazamakuru ryigenga. Ariko ubu ngubu hari umunyamakuru w'umubavu wagiranye ikiganiro na Ingabire sinzi niba yarabonetse bemeye ko ibitangazamakuru bifungurwa bikorera ku mugaragaro ariko utinyutse gutandukira akarenga wa murongo utukura sinzi niba umunyamakuru w'umubavu hari wavuganye na Victoire Ingabire. Ni ukuvuga ngo itangazamakuru bararyemerera akora ariko noneho hari abanyamakuru batari mu murongo wa leta.
niyo mpamvu uriya mugabo nyeka ko bamufashe nicyo gitekerezo nifite bwana Semana. Urakoze Amiere Nkurizo, urakoze nawe Andre Kaziga, urakoze nawe Gasana Didasi, murakoze ne mwese mwaduteze amatwi mwakurikiranye kino kiganiro kidasanzwe uko mbyumvute. Twongere twibutse yuko twaganiriye ku ngingo y'ibura rya Bene Rutabana, ni ukuvuga tutazi aho aherereye, tutazi uko abayeho, hanyuma noneho n'amabaruwa atatu, ibaruwa umuryango wa Bene Rutabana wasohoye ubaza ibisobanuro, ubaza umuryango wa politike cyangwa se ishyirahamwe riharanira impinduka mu Rwanda RNC yabarizwagamo, yari n'umukuru n'umuyobozi ukomeye, nabo bagasubiza ku buryo bubiri abantu babiri batandukanye, ku buryo twebwe twasanze ari harimo no kwivuguruzanya. Hanyuma noneho n'abandi bakekwaho yuko umuryango ushyira mu majwi ko aribo bafite urufunguzo rwo kuboneka kwa Bene Rutabana cyangwa se kubabikira ko yapfuye, ko ari abo bantu nta kintu bavuga kigaragara yuko ari ikibazo gikomereye umuryango kandi gikomereye n'umuryango nyarwanda, umuryango we n'umuryango nyarwanda. Hanyuma ingingo ya kabiri ni ubwisanzure bw'itangazamakuru, wo mupasiteri umuyobozi mukuru wa ubuntu butangaje, radio ubuntu butangaje yatawe muri yombi. Hanyuma noneho twabirebye mu mpushya ebyiri, ubwisanzure mu bitekerezo bw'itangazamakuru, hanyuma noneho n'ubw'amadini. Amadini biragaragara yuko ashyizeho umusozo yuko niba udakoreye mu kwaha mu mutaka wa FPR Inkotanyi, nta nubwo ushobora no kuvuga ivanjiri, ntabwo ushobora kwamamaza iyo nkuru nziza, abyo bita inkuru nziza mu tukubo ya Yezu Kristu cyangwa se y'imyemerere yawe ya Yehova cyangwa imyemerere yawe ya Budisme cyangwa na Isilamu, ntabwo ushobora kubikora mu gihugu cy'u Rwanda utayobotse FPR Inkotanyi. Itangazamakuru, imyemerere, insengero, umutaka wa FPR Inkotanyi, hanyuma noneho ibura rya Bene Rutabana. Nakagaruka rero, ndabashimiye Gasana Didasi, ni ikiganiro kidasanzwe. Ndagushimiye Gasana Didasi kuba wabonetse muri iki kiganiro. Asante sana, ndagushimiye nge bwana Tresemana n'abatumirwa bana b'abanyarwanda muri rusange, murakoze mugire ijoro ryiza. Urakoze Gasana Didasi. Nawe Andre Kazigaba, Andre Kazigaba, nawe turagushimiye kuba wigomye igihe cyawe ukaza gutanga umuganda wawe. Nuko nguko gutabariza umuvandimwe, nuko nguko gutabariza itangazamakuru, imyemerere, ubwisanzure mu myemerere no mu bitekerezo. Ndagushimiye cyane Andre Kazigaba. Nawe Amiel Inkuriza, Amiel Inkuriza, nawe ndagushimiye kuba watanze ibitekerezo. Ndabona yuko uyu mwanya ni umwanya udasanzwe, tuba twigomye imirimo yacu tugira ngo tuzanire icyo dufite abanyarwanda, nabyo bifite akamaro muri demokarasi mu kubaka ejo hazaza h'u Rwanda. Ndagushimiye nanjye bwana Semana kuri kino kiganiro kidasanzwe, cyane cyane ku kuri rya Bene Rutabana kuko niyo yari tematike yacyo. Nshimiye abantu tukafatanyije muri iki kiganiro, Didasi Gasana mugenzi wanjye twabanye mu itangazamakuru. Nshimiye na Andre Kazigaba ukomeje kuduha umusanzu w'ibitekerezo. Nshimiye n'abantu n'ababumva kino kiganiro, nizere ko rwose muzagikuramo impanuro n'ibitekerezo, mugakora analize yuko muduhe ibitekerezo uko mwabyumvise. Itarya indimi Rutabana niyo yari tematike turashaka kukaboneka. RNC ni ngombwa ko yerekana aho Rutabana aherereye. Murakoze rwose. Murakoze mwese rero mwari muduteze amatwi. Ni ikiganiro uko mbyumva byumvute, ikiganiro kidasanzwe. Naho ubutaha turabashimiye kandi kuba mwaratwihanganiye yuko kwa gatandatu ushize tutabagejejeho uko mbyumva byumvute. Nakagaruka umuganda wanyu namwe urakenewe. Rwanjye ndaruka.
hawe nsabi ururimi rwanje kugobwa sinzongere guhanura mendo tekera ry'umugane wa uri cececeye kandi ubwo bwoko o mana yanje warubuzi kundusha mbaye nka Eliya harimo Gaga ni wowe yabwiraga aturubanza rwanjye ndarugushinze kirageze ubwo mutazongera kumba rukonde kugeza ubwo muzavuga muti hayiruje mu izina ry'Uwiteka Ja Rastafari Urubanza rwanjye ndarugushinze.